je ku giti cyanjye mbonye amagambo amuvamo numvishije mbabaye atari uko mbabajwe wenda n'ibyo mvuga icyo yamvuga ntabwo cyatuma ntabikimana yamvuzeho ariko mise ndeba mu kanwa k'umubyeyi hashobora gusohokamo ibintu habiriya ndeba wa wundi ushaka kumenya Yesu ese azaza kumenya Yesu kuriya abona bakivu isi ntikeneye ikihungabanya twahungabanyijwe na covid twarize sinibaze rero yuko umuntu ufite inshingano zo kuba umushumba ariwe wahungabanya umuntu imana yaremye nibyo koko ntabwo ndi umukiranutsi rwose niyo mpamvu nkuri imbere y'imana nyibwira ngo mana nyigisha ariko sinibaza ko icyaha icyo ari cyo cyose cyaba cyakozwe navugirizwa induru nsubira inyuma banyohereje ibyo yavuze ndavuga nta ariko buriya uriya ni umubyeyi wabyaye ese ndamutse ni umukobwa yakuye mu nda ese yajya ku itangazamakuru akavuga nk'ibyo avuze so bintera kubabara buke mu kanya gatoya mbona umutware we yavuze Pastor Mutesi birambabaza ubundi abantu barubahana sindabona umuhanzi umuramyi utinyuka gusenya mugenzi we muri media birababaje kubona umupasiteri ashobora gusenya undi avuga ngo nta muryango cyangwa se nta ari umuryango nta muryango wa buri kigoryi ese koko niba pasiteri mugenzi wawe ari ikigoryi akaba yaraje kubwiriza iwawe kuki watumiye ikigoryi kugira ngo kibwirize bande Arine karame murakoze cyane ni Albert njyewe umunyamakuru wa Baraka TV yego nashaka kukubaza kugeza izi saha magingo angaya isi yose ndetse cyangwa se duhereye mu Rwanda bakoresha ikinyarwanda wiswe indaya kuko bavuze kutwita inda udafite umugabo mu byukuri njye mu makuru nashoboye kumenya namenye yuko iriya foto yagiye hanze kubwa impamvu y'ibihangano cyangwa se y'ubusizi kuki wifuje ko ifoto yajya hanze mwabura buryo ukemera kuba wakitwa indaya utaherekesheje ikizamara turi kuvuga kuri umudamu w'umupasiteri n'umugabo w'umupasiteri umudamu yitwa Fani umugabo yitwa Gabi yavuze ko nta muryango mu byukuri buri kigoryi kubyinda ngo ya Gahongayire oya kuri Mutesi sorry avuga ko Gahongayire atwite umugabo avuga ko na Gahongayire atwite kandi nta mugabo azi nyine avuga ko bose nyine ari mu gatebo kamwe rwose inzererezo nyine zo mu gitanda mwebwe mwabyakira ute paste nyuma yo kwitwa ikigoryi barabitwa banjye na mubanzi barabitwa bambarimo mbazi ariko banturanye na bo ariko njyewe nitwa Sibomana nari nitwa Sibomana ariko muri ayo mazina nayo mwihaye mwibibi nageze bakansaka bakanyambura n'ubusa hoteli bakayigota n'ibiti byose bambwiraga ko ufite agapapuro kariho abantu batatu umukuru w'igihugu cyane ngo yanumye kwica muri icyo gihugu ndibaza ku munota wa nyuma ariko basanga ngo barimo barambeshera barambwira ngo ni abapasiteri b'iwanyu i Kigali babivuga rero urumva njyewe intambara iri mu bapasiteri ariko reka nkubwira ikinyoma kimara umunsi n'ikimara umwaka ibyo bintu byose bizarangira urumva na leta y'u Rwanda ni umubyeyi abantu bazwi ngo Mutesi atagira gikurikirana ariko nayo ntacyo cyo kirareba Yes, ashimwe cyane. Arine Gahongayire wemewe ku isi yose nabwiye igitangazamakuru cy'iyobokamana ko wavukiye utavukiye mu ngobyi y'intama cyangwa mu ngobyi y'ihene utahetswe mu ngobyi y'intama cyangwa y'ihene kandi ko iryitwa isukari wakuze wanyu byuzuye mu gipangu kandi mvuga ko wagiye ku ishuri ugenda n'imodoka none ubu tuvugana rero nicaye nahamagaye n'ibinyamakuru bibiri
Intemburo TV na Baraka TV. Ubu uri kuri kamera neza mpamagaye Aline Gahongayire mu kiganiro. Ku bintu bibiri cyangwa se rekamvuga kimwe kuko icya kabiri kirareba Pastor Mutesi ku gitiki. Umugore witwa Pastor Fanny, umugabo we yitwa Pastor Gabriel, batuye irusororo za Mbandazi niba hejuru ya Rugende, hejuru ya station ya Rugende. Baragira bati umugore we witwa Pastor Fanny aragira Aline Gahongayire natwita ariko twite mu mafuti kuko nta mugabo agira. Gahongayire uratwite kuko Imana giye yambwiye yuko ari ishuri imwe yagwe iri mwiyereka abantu kugira ngo uzahimbe indirimbo y'amagambo abantu bavuze uratwite ntutwite. O pasteur rero ntabwo muzi ntabwo pasteur Fanny muzi umudamu w'umupasteur ufite imvi na nduva namubonye abantu bari kuvuga bamugaya ariko ntabwo wazize umuntu upfa kuvuga tumvishije rero kandi anavuzemo ngo Imana imuha amafaranga ubwo nyine ariko witwa Juste ko Mutesi yambavuga ko yamuhaye umuceri ngo aceceke wahaye Fanny umuceri agaceceka. Nje ntabwo ngura amagambo ntabwo ngura bavuga n'ubundi umuceri turawurya buri munsi turawutanga buri munsi ariko nyine icyiza ni uko navuga ngo ni byiza kwitondera kuvuga mbere ukabanza ugahugukira kumva kuko ushobora gusanga kuvuga kwe kugaragaje ikintu kibi kitari cyiza kuri we mu gihe yumva ko yashyize undi kandi ikindi nuko naba ntwite nawe azi gutwita icyo ari cyo wenda ntwitiye mu busambanyi nk'umushumba inshingano ze ni uguhamagara umuntu nkanjye w'umunyabyaha akabanza akanyaha nk'umushumba ikigeretse akanyaha cyangwa se akanyorosa nk'umubyeyi ariko ntavuze induru hejuru y'ubuzima bwanjye kuko nawe induru y'ubuzima bwe ntabwo imworoheye niyo mpamvu rero kuri jyewe namubwira ngo nabe amahoro kandi cyaba gihari cyose ntatume Satani ntihagire umuntu umuhamagara niba afite nimero telefoni ndazimye nuko gahunda zimeze kabisa ko telefoni ya Pastor Claude zimye gahongayire Aline Karame telefone yari zimye mushiki wanjye nta kibazo niyo mpamvu dukoresheje iyi yindi wari ukivuga bambe navugaga yuko nyine ntabwo nk'umubyeyi ntabwo sinibaza ko muri iyi minsi itorero rikeneye abapasiteri ahubwo bakeneye ababyeyi hanyuma ababyeyi bakaza kugira izindi nshingano z'abapasiteri kubera yuko njye ku giti cyanjye mbonye amagambo amuvamo numvishije mbabaye atari uko mbabajwe wenda n'ibyo amvuga icyo yamvuga ntabwo cyatuma ntabicyo Imana yamvuzeho ariko mise ndeba mu kanwa k'umubyeyi hashobora gusohokamo ibintu nka biriya ndeba wa wundi ushaka kumenya Yesu ese azaza kumenya Yesu kuriya abana bakivu isi ntikeneye ikihungabanya twahungabanyijwe na Covid twarize sinibaze rero yuko umuntu ufite inshingano zo kuba umushumba ariwe wahungabanya umuntu Imana yaremye nibyo koko ntabwo ndi umukiranutsi rwose niyo mpamvu nkuri imbere y'Imana nyibwira ngo Mana nyigisha ariko sinibaza ko icyaha icyo ari cyo cyose cyaba cyakozwe navugirizwa induru nsubira inyuma banyohereje ibyo yavuze ndavuga ariko buriya uriya ni umubyeyi wabyaye ese ndamutse ndi umukobwa yakuye mu nda ese yajya ku itangazamakuru akavuga nk'ibyo avuze so bintera kubabara buke mu kanya gatoya mbona umutware we yavuze Pastor Mutesi birambabaza ubundi abantu barubahana sindabona umuhanzi umuramyi utinyuka gusenya mugenzi we muri media birababaje kubona umupasiteri ashobora gusenya undi avuga ngo nta muryango cyangwa se nta ari umuryango nta muryango wa buri kigoryi ese koko niba pasiteri mugenzi wawe ari ikigoryi akaba yaraje kubwiriza iwawe kuki watumiye ikigoryi kugira ngo kibwirize bande so twakagombye gutekereza cyane mbere yo kuvuga so ntabwo mbazi ariko rwose nta nubwo
ntabwo mbaza ariko nabagaye sindi pasteri sinsi ndu umuntu imana yaremye uciye bugufi ariga ukiri ku murongo ariko nabagaye ukiri ku murongo nagira ngo haryo usengera haryo itoro ryawe niza ruri tempo njewe itorero ryanjye ni urukundo duterana buri ku cyumweru sangira n'abadafite ibyo kurya tugashaka uburyo bwo kwambara urakoze cyane muri Zion Temple ariko ubu mfite itorero rindi ifite ministeri yanjye twurukundo twa Love and Mercy Ministries dusengera iwanjye buri cyumweru aho dusangira ifunguro tugashaka ibishobora kudufasha gukunda Imana ntabwo nahamagare kubwira abantu ngo Imana ibahe umugisha mfite amafaranga mbitse muri banki ahubwo nayafataho tugashaka sangira ifunguro ry'uwo munsi hanyuma nikaduhana mu mugisha Arine karame murakoze cyane ni Albert njewe n'umunyamakuru wa Baraka TV yego nashaka kukubaza kugeza izi saha amaginga ngaya isi yose ndetse cyangwa se duhereye mu Rwanda bakoresha ikinyarwanda wiswe indaya kuko bavuze ko twita inda udafite umugabo mu byukuri njye mu makuru nashoboye kumenya namenye yuko iriya foto yagiye hanze kubwa impamvu y'ibihangano cyangwa se y'ubusizi kuki wifuje ko ifoto yajya hanze mwa buri buryo ukemera kuba wakitwa indaya utaherekesheje ikizamara ntabwo nje ngumva ibisobanuro ku isi ngumva igisobanuro ni uwampakazi cyangwa se uri mu nshingano zanjye ifoto yajya hanze itajya hanze uko yajya hanze imeze kose n'ubuzima bwanjye so nta gisobanuro ngumva umuntu uwo ari we wese kandi uwanyita indaya cyangwa n'ikindi cyose ntabwo ariko nahita mba indaya icyo ndi cyo kandi kumenya icyo ndi cyo nibyo bimpagaritse bikaba bimpaye amahoro kurusha icyo umuntu yagutekerezaho so icyo banyita rero ntabwo ariko mpita mbacyo ahubwo biba imbaraga cyane zo gusenga no gukomeza gukora imirimo ndi gukora kuko icyo nahamagariwe kiraryoshye kurusha icyo nakwitwa ugatekereza ko ntabwo bibihungabanye izina cyangwa ubushobozi Aline Gahongayire afite muri gospel mu Rwanda ntabwo nahamagariwe muri gospel mu Rwanda iyampamagaye niyo kwizerwa nta kintu na kimwe gishobora kurogoya uyu mugambi w'Imana ku buzima bwanjye kuko sinihamagaye narahamagawe nahamagaye rero niyumva igihe cyo kurangiza umurimo nahamagariwe kirangiye azazura cyangwa se asezerere ariko uwampamagaye mu gihe ataranyita indaya hakaba hari icyo yanyise icyo nikigenderamo ntabwo ndebera muri gospel mu Rwanda kuko nahamagariwe isi yose Kristo yaravuze ngo nimugende mugere ku mpera z'isi yose uwampaye impano nta muntu n'umwe wabigize mu ruhare uwampaye impano rero azanayirinda azampa imbaraga azampa n'amavuta yo kubikoresha nta bwoba afite yego sizing izi n'uno munota rero mesaje waha uriya mupasiteri ndetse n'abandi bapasiteri bavuga ibintu nka bino byo gusenya njye nakita ibyo gusenya kuko iyo byije hari ishusho tubafatamo abakozi b'Imana muri rusange yaba mwebwe yaba uriya wabivuze hari ishusho tubafatamo mesaje ni iyi message nyine nayisubiramo ni byiza yuko buri muntu wese yakwihutira kumva mbere yo kwihutira kuvuga ikindi tugwize urukundo kurusha kugwiza idini tugwize ubumuntu kurusha kugwiza amahame kuko naje gusanga urukundo rushobora byose kandi Kristo yaravuze ngo nimuze uko muri ntabwo twese twahamagawe kubera ko twari abapasiteri twahamagawe tumeze nabi nasubiza amaso inyuma ukibuka ko Kristo yagukuye biguha imbaraga zo guca bugufi kumva ko n'undi wese yemerewe kwinjira mugero wumva ko wowe winjiyeyo kumva yuko ari uhagazeyo neza biragoye yuko abandi bazinjira kuko ntabwo Kristo yadusanze tumeze neza rero njye nk'umuntu ugishaka mu maso h'Imana namubwira ngo ndakubabariye kuko sinkuzi uyu munsi nari mpaza ariko ejo simpaza ariko niba koko warahamagawe Imana yaguhamagaye mubonane umusaza rero wavugiye Mutesi wavuze ko bamuvuze ukababara nago baratekereza ko ari cya kibazo muhuje nyine cyuko mufite abagabo batanzuye ahantu cyangwa ama divorce kuba umuntu yagira divorce kuba umuntu yagira umugabo cyangwa ntamugire ntabwo ari business ya buri muntu wese kuri iyi si kubera yuko niba ibya Mutesi cyangwa ibya Gahongayire ari byaramenyekanye iby'aba bana mu ngo batabanye byo niba bitaramenyekana ntibivuze yuko hari ikibazo so Mutesi ndamukunda nk'umukozi w'Imana nkamwubahira ko ari umubyeyi nkamwubahira ko ari umunyarwandakazi so ibyo bintu bitatu ni uburenganzira bwo kumwubaha no kuba na
arahagarara bakagira icyo bamuvugaho kibi nka gipfobya kuko ntabwo nahamagariwe gusenya Satani niwe waje gusenya kwiba no kurimbura ariko Kristo wampamagaye aravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira ni byiza si bibi kugira ngo mubashe kubona umutima mubashe kuremwamo umutima ibyo muzabona hanyuma uyu munsi hamutese nshobora kuba nkabona yuko yadivushije cyangwa se hari icyo yakoze ariko hanyuma hamutese ari mu biganza by'Imana rero uyu munsi ntabwo ushobora kuguha uburenganzira ngo ukomere amashyi kubera ubuzima yaciyemo reka nkubwire ndi umubyeyi ndacyabyara ese nzi basinge niba narubatse neza abana banjye ndeho ndababiriki icyo biba mu isi nicyo usarura ushobora kubibaha kuma amashyi y'uko umuntu yatandukanye ariko ndacyabyara hari piano mfite hari umwana nabyaye n'abandi nzabyara ndi kwibaza ngo nimbi bakuvuza induru yuko umuntu yatandukanye cyangwa abanye n'undi mugabo nkibyara abakobwa ese ndiho ndakora iki rero ntabwo mbishyigikiye sinzabishyigikira mu isi y'umwuka no mu gihugu mpagaze mu cy'u Rwanda ndavuze ngo mu izina rya Yesu nta muntu n'umwe wemerewe gucinda urubanza icyo Mutesi yakora ibyo ari byo byose afitanye amabanga n'Imana mudafitanye aho yamukuye yakongera ikamukurana ikamugeza ahandi tugwize urukundo kurusha ishari iyo umuntu w'umubyeyi ashobora kuvuga ibintu nka biriya ku muntu w'umubyeyi mugenzi we kandi bombere n'abapasiteri ntabwo ishyari rikomeye cyane ntabwo ushobora kwemera Satani yuko akomeza gukina kano gapira mu bukozi b'Imana hoya Arine nitwa Vitali nkorera ku Mpemburo TV nagira nkubaze nyuma y'uko umaze kubona ibyo Pastor Fani yavuze mu kiganiro wanditse uravuga ngo icyakora ndababonye icyo nakubwiye cyo nubwo mumbabarire musubize gutya ntabwo nkomeza kwamamaza Pastor Fani mfite abashumba banjye nakagombye kubavugaho ibyiza uyu munsi nashimira Gitwaza wanyigishije akanyakiriza agakiza nkashimira Minyone wambere icyitegererezo cy'uko umugore uhamye kandi ukomeye ntabwo Pastor Fani nkomeza kumuvuga ko simuzi rwose ntabwikomeza kumbaza kuri uwo muntu ugashimira na Yesu waguhaye agakiza nashimira Kristo Yesu wanyuze muri Gitwaza na Apotre Mignone n'abandi babyeyi bagihagaze neza haba Mama Hortense haba Jeanne Kabanda n'abandi benshi bakibashe kwerekana urukundo muri uyu murimo rero mwimbaze uwo nguwo kuko simuzi namubonye gutyo ariko icyo navuga ntabwo mfite uburenganzira bwo kumwubahuka azahure n'Imana yamuhamagaye byeretse abantu ko ushobora kuba ufite igikomere ari nacyo cyatumye posting ifoto y'ubuzima bwawe ariko abantu batera comment uko babyumva bikarangira uvuze ngo icyakora ndababonye byeretse abantu ko ushobora kufite ikindi gikomere kindi ubana nacyo cyatumye urekurira jambo igikomere ku bantu wowe udafite igikomere uzantera ibuye igikomere niwe muturanyi wa mbere w'umuntu utagifite ntera ibuye igikomere ntabwo ari ikintu twatindaho kuko nawe urabifite wowe mbaze iki kibazo irungurukemo nusanga ufite bike kurusha ibyanjye uzaze dusangire no kuri ari nge tuzasanya bikomere evangeliste arga umva arga nge turabana Dr. Arine Gahongayire ndacyakubaza Pastor Gabi yabaye umva Pastor Gabi reka je mwite pastor kuko nawe numvise yihindura ku bakozi b'Imana ariko we nawe nta wamenya Imana akorera kuko numvise yarayihenduye ku bakozi bavuga ngo kanaka ngo pa ngo hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana ngo Imana yahehe urabyumva kandi numvise yihenda bamubaza ba Vitali bati hari umukozi w'Imana ngo umukozi w'Imana wahengwe Imana ngo akorera Imana yahehe so nkaho rewe nibakoreranya bingi byanyobeye niba abandi bakoze imana tudakorera imana rurema bakabakoreranya bingi byanyobeye kuko numvise avuga hanyuma icyo nakuvuga ni iki ngiki wabyajwe agakiza na Dr. Apostle Paul Gitwaza Gabi Gabrieli umugabo wa Fani nawe yabaye muri Zion Temple ndabizi reka nkubwize ukuri reka rwose umbabare kuguca mu ijambo yego ntuzambaze ibintu ntashaka kumenya Apostle Paul Gitwaza afite veye ejo ku itariki 31 muri Beka Arena abantu muzaze twumva ijambo ry'Imana abandi bazaze muri Convention Center na Apostle Mignone nawe afite veye hari abakozi b'Imana Prophet Sultan afite veye muri Camp Kigali ukomeza kumbaza Apostle Sultan Makenga Yesu yarabirangije aho yaba yaraciye ntabwo indi byara mweru
na muhimu. So rero nje wimbaze uwo muntu rwose nashaka no gusubiramo izina rye. Ahubwo data wambyaje agakiza. Muzaze mumwumve na mama mbona nk'icyitegererezo Apostle Mignone mumwumve n'abandi ba prophète prophète Ernest arahari prophète Claude Mwicuranya aho ngaho arahari. Oya ni nange kubaza. Prophète Sultan arahari. Amina. Wimbaze abo bantu rwose. Arine ariko Arine uvuze ijambo mureke ya ergamo mureke dukore commentaire mureke tumure. Urakoze cyane umwaka mushya muhire. Emery garuka mu kiganiro mwana. Kuri YouTube kubera ko namwe garuka. Arine kuri tuza ariko Arine. Urakoze cyane Imani guha umugisha. Nawe. Sawa. Imani kurinda umwaka mushya arga. Yego murakoze cyane mugirirwe neza. Sawa sawa. Kwata yesa shimwe. Ayumbaze. Mumeze neza. Yego. Narindiye mu kiganiro maze kuvugana na Gahongayire. Turi kuvuga kuri ya mudamu w'umupasiteri n'umugabo w'umupasiteri. Mudamu yitwa Fani, umugabo yitwa Gabi. Yavuze ko nta muryango mu by'ukuri buri kigoryi ku by'indango ya Gahongayire. Oya kuri Mutesi. Kuri Mutesi, sorry. Avuga ko Gahongayire atwite umugabo. Avuga ko na Gahongayire atwite kandi nta mugabo azi nyina avuga ko bose nyina ari mu gatebo kamwe rwose inzererezo nyina zo mu gitanda. Mwebwe mwabyakira ute pasiteri? Nyuma yo kwitwa ikigoryi. Nari mbaramenye impamvu hari amazina abanyarwanda bitwa barabitwa babarenda yabo asekana barabitwa bangina mubanzi barabitwa bambarimo mbazi ariko banturanye nabo ariko njye nitwa Sibomana ariko muri ayo mazina nayo mwihaye mwibibi aya nabandi barayafite urumva kosomye ijambo rivuga ngo Imana ivubira imvura babe n'abeza reka twemere ko ndi mu babe Imana iri kuvubira imvura ariko n'abeza bihangane tuzasangira bazeza nange neza ntabwo mpakanye ko ntari mubi nk'uko babivuga nta nubwo nifuza ko bamvuga ibyiza ntabyo bambonyeho rero ivubira imvura babi n'abeza hanyuma nigeze mbona Yesu ahereza umuntu paradizo w'igisambo niba Yesu yarahaye paradizo igisambo nizo ikigoryi azajya hejuru kandi niba turi ibigoryi by'imana nta kibazo hari umugabo umwe wigeze atuka Dawidi amwise nk'uko nguko batwise Dawidi aramuvuga ati mureke yitukire niba ari Uwiteka wamwemereye kumva ngewe rero ndi ikibaho Imana yigishirizaho amasomo menshi abantu nibatiga birabareba ubungezweho kandi indanwe ite y'amasezerano ntizavamo na nubwo Imana yareka kugirira Mutesi neza ngo nuko ngo abantu bari kuvuga kandi wenda bo n'abakiranutse bo bashoboye urugo bashobora ubuzima bwose babasha gukiranuka ku gato no ku kanini ngewe byose ubwo byarananiye umuntu yari ikigoryi nta kintu na kimwe abashoboye ariko ndashimira Imana ko ndi ikigoryi kibana n'abanyabwenge buriya bo bamenye ubwenge bazamfasha nanjye mbugire Pastor Mutesi uretse gatoya nsubize nagira ngo dusubirize rimwe bitewe n'uko mbona hari nari mpaye umwanya muto aba banyamakuru Arine Gahongayire amaze kutubwira ariko ndumva wagira ngo mwicaranye na Gahongayire bitewe n'ibisubizo yasubije nawe ntabwo ugiye kure yego amen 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 icyo nenda kukubaza
uwitwa Gabriel kuko nawe yaravuze ko ataza abakozi b'Imana ngo harabakiranga ngo harabakozi b'Imana biki uko nange ubu sinamwita umukozi w'Imana kuko nange sinzi Imana akoreri yariyo none banza umbe wowe niwe ubizi mubiziranyeho ibigoryi birahura ndashaka kukubaza ko yavuze yuko waba warigeze kujya kubwiriza iwe yagutumiye nk'ikigoryi kukindi wigishije ubugoryi mu itorero abantu bigisha kuba ibigoryi bahinduka ibigoryi kabiri kwa pastor ndwagi nabo Diedonaso na Tibe ndabyibuka icyo gihe nari mpari yaraguhanuriye aravuga ngo wa mugore we pastor Mutesi Imana ikujyanye mu bwami bukomeye ngo uzaba umukire uzagera mu rwego rwo hejuru urenze no kumurenga ngo ariko nugera mu bwami bwawe uzamwibuke ni ubwami bw'ibigoryi bari kumwibukiramo ni ubwami bumeze buti cyangwa Mutesi yabugezemo ni yamwe ubwami bw'ibigoryi wabugezemo umwibagirwa umwibagirwa ubwami bw'ubugoryi kujya mu bugoryi cyangwa subiza none bazureke inka yitwa inka intama ikitwa intama yatumiye umugore w'ikigoryi mu rusenge baza uve ikinyamakuru cyari kiyobowe itangazamakuru ryari ryobowe na Vitali w'impemburo na Evodi w'isezerano TV urabyumva neza yego arangije bamubaza ku bijyanye n'abakozi b'Imana barumubaza ngo bamwe mu bakozi b'Imana ngo hari umukozi w'Imana Gabi arabasubiza ngo arababaza ngo umukozi w'Imana ngo Imana ya hehe uwakorera Imana ya hehe ngo ku Imana zikarigisha bivuze ngo wafite Imana akorera abo bitwa abo bakozi imana bari bamubajije kuko abanyamakuru bamubajije abakozi b'imana mana mubajije mu bunyabupfura bubashye abakozi b'imana ntabwo bavuze ngo hari umuntu witwa Mutesi bavuze ngo hari umuntu witwa Kanaka bavuze bati hari umwe mu bakozi b'imana yego ndakatwumve Mutesi turamwereka urukumva kari mu kazi we Gabi we yasubije ngo akorera Imana yahe yego ni pasteri wahe ashumbira ihe torero yego ayoboye izihe ntama yego wabyumvise neza yego aha rero ndagira ngo pastor Mutesi aduha umucyo ariko reka nkubwire mbere ariko adusubiza uremera ko adusubiza ariko reka nkubwire adusubiza ishaka si ndi umunyamakuru ariko kubaza nanjye nzi kubaza adusubize nkawe ariko ntushake adusubize ibyo ushaka oya ntabwo ari byo ushaka ndagira ngo asubize abagukurikirana yego mu bisubiza ibitakunyura hano turi ku Mpemburo TV turi no kuri Barakati niyo mpamvu nanifuje ko iki kiganiro kigaruka ku Mpemburo kuko yabivugiye ku Mpemburo nubwo Barakati hari ku Mpemburo hari ubirahari yego mu gisubizo Mutesi agiye gutanga turemenya ko navuga ibyo utemera uraceceka ni ntanyurwa ngiye ndi kwa commentaire zanjye abantu bazankurikira okay sawa nta kibazo yego pastor none oya twemereye Pastor rero mu bisubizo byenda kugira Amen, amen. Gabi ndamukunda, umugore Fane ndamukunda, n'abandi bose bavuga nabi ndabakunda, njyewe intwaro ufite ni urukundo, kandi bizarangira mbyize, urukundo ni imbaraga, urukundo ruranesha, ibindi byose ni inda, turi gupfa ubusa, uhaguruke dukore, ibintu byose tuzabiseka. Icyo numvise bari gupfinda. Urakoze cyane Pastor, nubwo warekera aho ngaho Imana iguhe umugisha kandi uzagira umwaka mushya muhire. Salamu rakoze Imana iguhe umugisha. Turi kumwe n'umuvuga butumwe twemere mu kiganiro turi cyanye. Emery hari icyo ushaka kubaza Pastor Mutesi? Okay. Ese ashimwe cyane mama Pastor Mutesi. Ahubwo icyubahiro. Umeze mute? Ewa ndashimira Imana cyane. Unanye nicaye hanafashwe amateka.
nabuze icyo kuvuga bitewe bitewe n'abagabo turi kumwe hano niyo mpamvu bantumiye kugira ngo n'ubundi nsubiremo ibyo mvugira ku banyabyaha ariko ikiganiro turimo byanga byakunda nuko njyewe numvise ibyo uvuze nkumva n'ibyo Aline yavuze ni umuntu ushishoza nkakoresha n'ubwenge bwanjye bukeya mfite numvise byinshi icyo namenya kandi navuga nkabwira n'abakunzi b'ibinyamakuru byadutumye yaba imemburo cyangwa baraka nuko mu bantu bose bafite amatwi kandi bumva umuntu wese ufite imbaraga gukora yagira n'intege nkeya icyo twe tureba rero ahubwo turareba ikiduhuza kuruta ikidutanya niba ari abagabo n'abamama bakuze bafite intege nke bafite n'imbaraga kandi niba nawe uri umuntu uri ku rwego ruri hejuru cyangwa Aline nimuri abamarayika nimuri n'imana umuntu wese wavunika rero yavunwa nuko afata umuntu nk'imana cyangwa marayika Yesu umunsi umwe bafashe umugore asambana bamuzana bamukurubana amaboko amuhanahana bamutahagati bwa Yohana 8 bitegura no kumutera amabuye ariko yaravuze ngo utarakora icyaha nindi ibyo nabivuze kuyoboka mana sinari mare sinari ndi kumwe nawe ariko icyo numva cyo nuko imana ni nziza none se mwe imana iguha umugisha buriya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo bari kureba ikintu shitani ashaka byanga bikunda ivuga butumwa ryo mu Rwanda hagiye kuba ubyutse bukomeye cyane satani rero yateyemo ikintu gituma abavuga butumwa barwana batemerana bakubitana basenyana rero jyewe uri maso abe maso ugututse ntumutuke ugusenye ntumusenye kuko ntabwo jyewe najya gusenyana na Gabi utubone n'umwanya wo gusenya satani yego satani ahita aturangiza rero jyewe ndacyari kureba ibiri kuba satani arashaka kudukubita iri cumu imbere y'abakristo tubwiriza urukundo ese pasta kubabarira tubwiriza kwihangana pasta kanyuma kubabarira nabwirije kwihangana nabwirije kwaki gutega amaboko ukakira amabuye igitondo kimwe imana ikagukuraho urubwa aho waririye ukaharirimbe aho wasenye ukahasengera ndumutsinzi no kurushaho amina ni muri jyewe n'imana zanjye amina ibi byose bizarangira imana yandemeye abazanyemera abazankunda ab'imana yandemeye gukiza imitima izakira ab'imana yandemeye kubwiriza ubutumwa buzabageraho n'ubuzabageraho sinshiwe intege n'ibiri kuvugwa imana yamvuzeho bataravuga ikindi mbibutse ko ibi bibaye imana yarabivuzeho uhamagare Sekazuba yamanuye ko abakozi b'imana bagiye kumvuga ari imana ibibemereye ariko bizamara amezi atatu niba ndi ikibaho imana yigishirizaho abari kwiga bafata ikaramu bige aho umuntu ashobora guhagarara agakubitwa na bene se akagambanirwa na bene se agatukwa na bene se abashumba bafatanyije tayito bakamukubita bakagira ngo utari kureka mbabwire ndakomeye ndanezerewe ndishimye mana yanjye ndaturagaye ndaririmba mfite amakuru y'ibi byose ubu ni ubuhamya ni nk'igisho z'ejo hazaza bimwe najyaga mbivuga mukagira ngo ndabeshya ariko ibi nindi vuga uzajya muvuga ngo turabizi ibyabaye turebe kabisa ufite ibuye wese nahindukije undi musaya nakubitemo ufite urushyi wese nakubitemo ntabwo twamwemerera bagire vuba kugira ngo birangire ikintu giturike imana ishaka guturikiriza mutesi umugambi w'imana ntuyoba kandi nubwo warwanya ntabwo warwanya umugambi w'imana abankunda bazakomeza kunkunda abanyanga bazanyanga ariko mesaje mfite uwanga azabaho ufite azatera imbere uwarwanya ntazaba uko wifuza imana umubyeyi ukunda abana bose kimwe umwana w'umunyantege nke w'umunyembaraga uwabikoze utabikoze amaraso yesu kirisito nicyo yaje gukora yaje kuduhindura abana b'imana nongere mbatangarize ntabwo ndi umukiranutsi kubwo imirimo myiza nkora ndi umukiranutsi kubwo kwakira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye muri yesu niho nabereye umukiranutsi imbabazi rero imana niyo abariye bakoze ibyaha ntabwo izima ntabwo zigarukira kwa mutesi niba nabo bacumura bagasaba imana imbabazi sinibaza niba ari bo bababarirwa mutesi n'ababaye icyo nizeye ni kimwe umwana w'ubugingo imana ni data wa twese mwiza tuzajya mu ijuru kandi nabo tuzahurirayo kandi nabo tuzarwanirayo n'abanzi banjye ukundi murakoze amina hanyuma pastor mutesi turagushimiye umva
akabazo kanyuma kandi tubabarire abantu bafite amatsiko. Gabi yavuze ngo abantu bataha ubukwe bw'abantu bashenye ngo nabo n'abanyabyaha. Kandi jyewe ntabwo ari amakuru nakiriye, nibyo narebesheje amaso. Gabari mu bantu bagiye gufata irembo mu rushako rwawe rwa kabiri. Uremeza ko yaje, niwe nabonye cyangwa nabonye ifoto y'igipopi ya Gabi kuva ku itoro rya Diedona Sonatibe imbaraga z'amasengesho mu gufata irembo ataha irusororo ngambazi niba ejo yarugende yagiye masaka. Gabi ko yaje wanyu ndabyibuka neza, yaba yaraje cyangwa ntiyaje, yavuze ngo abataho ubukwe bwa kabiri ni abanyabyaha. Niwe yaranakoze icyo cyaha ariko ngo yarihaniye. Oya twibwira abantu ko yahaje, niba yarihanye nyuma ariko tubwire ko yahaje cyangwa atahaje. Pasteri bazanye we niyo kwemereye ko yaje. Pasteri umugabo mwiza yaranasenze icyo gihe. Yaranasenze. Pasteri. Yabyumvise. Yari yavuze gapi ngo ataha ubukwe bwasengetse ntabwo. Umugore we Pastor Fanny yavuze yuko umugabo atarazi ibyo bagiyemo yaratashe. Nese iriya. Iriya ni. Umva. Fanny yavuze yuko umugabo we atarari muri gahunda zo gufata irembo. Ko yari yitahiye bamuhaye rifute. Ubundi atahi masaka cyangwa atahi imbandazi niba imbandazi hejuru ya rugendo. Pastor byashoboka ko atarari akabyisangamo, byose birashoboka. Ariko rero kandi kibazo namwe muzajya mwitera amabuye mutwara batera amabuye na pasteri wa oya banzura na pasteri na pasteri Diodone yavuze ko atarabirimo gusa cyo yarabaherekeje. Ariko Pastor Mutesi yego ndakumva mukuri muba mahoro mukomere iba yaratashye n'ubukwe bw'umunyabyaha Imana yaramubabariye. Ariko njyewe icyo mbaza yarase uravuze uratubwiye ngo yarasenze iwanyu mu rugo yarasenze, none yasengeye umugisha ahantu atagiye. Yego. Twari kumwe. Icyo gihe nari mvuye muri graduation yanjye. Ndangije nshahariye kuko hari ibintu bari kumbaza kugura bashaka amabara y'ibintu bagurira mama, kuko hari amagifti bagombaga gutwara y'imyambaro ngo nikopi imico y'iwabimera. Gapi twari kumwe twazanye aza hagiye yanateye isengesho arasenga yanampaye yananyifurije ibintu byiza. Nuko nyine umuntu yageze mu byago umuntu wese amwihakana, ariko ntabwo ibyago nzabihoramo, ntabwo uzahoramo. Umukristo ajya mfa na Gabi ajya mfa n'umugore we, ayo matiku narangire. Ndanabakunda rwose. Pase murakoze cyane, umwaka mushya muhire. Nimba itiro tuzaritanganya na kwinjije 10,000 nzaguha 1,000 kandi urakoze. Yego. Nikirarane cyayo. Oya ntabwo. Rega. Wabivuze do. Oya ntacyo dupfa, ntacyo dupfa. Rega dupfinda wabivuze. Naji Instagram azimisa cece kuri Salama. None rero mbonye yagarutse ku Mbego TV gusaba ndi muce. Ahubwo tango ndi. Tango ndi muce, tango ndi muce. Ndi muce wa kizana yagarutse kuri Salama. Ariko Pastor wa mugari tukira aho abantu baragira bati Claude ni umuceri wa mucecekesheje watumye ahindura imvugo jiste ni umuceri ko uhaye jiste gye ndume Salama bimeze bite banciye bakabinga abo banzi bazamenya ikindi gihe. Eh sawa Pastor murakoze cyane Imana iguhe umugisha. Pastor mujye mu banyamakuru namwe message nabaha Vitali wagiye
Pastor, undi mw'amafaranga bavuze ko ama amafaranga sina yakire nshaka ko nanyu ya. Amafaranga dusubize agomba kuyampa. Ejo nibirenda nejo bundi kuwa mbere nzamamagara nzamuvugira kuri telefone. Yeye. Pastor Mutesi. Namuhaye 15,000 mu bukwe bwawe. Gavitari. Gavitari. Oya nge ndi kuvuga nge Arubeli. Ngo ari umunyanya. Wese ufite ubukwe. Oya ntabukwe mfite ndi kuvuga bavuze ko ari kuwa mpa amafaranga nayo nabonye kandi. Pastor Mutesi. Nyaguhase ubwo nari nanahura nawe. Umva Pastor. Mubyo Pastor bimaze mu minsi yatambutse cyangwa umwaka ushize. Ubyo babwira ko na wangwa na bose Robert. Banza wumve gyewe tega amatwi inkubaze nka Pastor mugenzi wawe. Mu mwaka ushize watambukije ikiganiro kuyoboka mana. Ugaragaza ko hari igihugu kimwe ntabwo nshatse gusina na kizi. Ko wageze ahantu baragusaka bakwambika ubusa. Bavuga ko hari bamwe mu bakozi b'Imana bo kuri YouTube bitwa ba Pastor n'abavuga butumwa. Aribo batanga makuru yawe ko uri maneye kwanya kwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Harimo ayo makuru atangazwa n'ikigarasha n'umudamu w'ikigarasha witwa Coleman ngo ni ngirwa pastor. Nonaho bimwe mu ngaruka zikugarukaho mwitangaza makuru muri social media mu Rwanda. Aho bamwe mu bakurwanya bitwa kare abakozi b'Imana ntaho baba bafitaniye umugambi na Coleman w'ikigarasha. Kore mani ngewe simu zishunda na mubo na kandi na wazuga katarambo na huga makuru ya anje ayahabuga na mapasteri wiki gari hanyuma ahona jeze baka msaka baka nyambula nubu sa hoteli baka higu tani wiki vyose baamge laga kufutaga papuro kari wa manu batatu umukuru wiji hugu cha nyango yanu mekui cha morite jihugu ndihibaza kumunotema anyumari kwa wasanga mwarimu warambe eshira baramge lango na mapasteri diwanyi kigali bagusoga rero bagewe inambarire mu pastor ariko reka mubwire ikinyama kimara umunsi n'ikimara umwaka ibyo bintu byose bizarangira urumva na leta ndega na leta y'u Rwanda ni umubyeyi abantu basonga umutesi atagira gikurikirana ariko nayo ntica cyo kirareba erega ibintu byose bigira ingaruka none se ibintu byose twirwamo muziko n'angaruka buriya bifite aha hari uwitwaza Cherry yakuvuze nabi azana n'umwana ngire ngo w'imyaka 9 niba ari 10 aravuga ngo Imana yamugutumyeho kandi mu byukuri uwo mwana twebwe iyo tureba twararebye dusanga atari Imana yatumye uwo mwana ahubwo ari propaganda uwo mwana yashyizwemo. Buceye kabiri Ezekeri yandika akora ikiganiro n'ibigori bitatu mu mashyamba aravuga ngo mu mwaka utaba 2023 ngo abantu murakoze cyane kandi uyu mwaka tari wowe wa mbere ugeragerwe suru ni wa nyuma nagarewe wambere ugeragerwe nturi nuwanyuma byahereye ku mwana w'Imana Yesu Kristo. Eh akagambana ni ikintu kibi cyane ariko buriya ndizi somo rikomeye cyane kugambanirwa ngo na bene so. Ugatekerwa na bene so ku karubanda. Ukabira byose uruhande rumwe barambwiye ngo reba uko turi udusenge. Yego. Sawa. Ariko turi kuri ubu buhamya bubi cyane. Sawa murakoze. Niyonzima ndetse na Evangeliste Emery ni bamwe mu bantu bakunda kugaragara kuri social media ariko Emery ni umwe mu bantu muri iyi minsi bari kugaragara nk'abantu bafite ukuri batabogama kwavuze ngo reka uyu munsi ukuri kutabogama ni ibyo uba wifuza kumva ariko abandi hari abandi bibogamira kuri wowe ntabwo muri comment z'abantu ugahita ubisanisha nuko ubyumva ndavuga ati uko biri kose ashingiye ku by'abantu bavuga n'amagambo avuga ubona ko avuga ukuri kudafite uwo kwata mu mutego. Yego Emery turagusuhuje. Murakoze cyane. Meze neza. Turashima Imana.
turi kumwe na kandi na Niyonzima Jean Claude musanzwe mumenyereye nawe kuri social media ka Claude reka tubwiye karibu ni kazi senateri Vodi depite umwe mu nteko yabwiye honorable senateri Vodi yarakiri minister of state wa ministeri y'ubutabera aramubaza ngo titre zanje wazishyize he wabyumvise iyo mujya kubaho kare mwabana mwa Ruberi ngo turi kumwe na Niyonzima Claude wampamagaye nka Niyonzima Claude muri iki kiganiro cyangwa wampamagaye nka pastor ni pastor mwihangane noneho rero hano hari Niyonzima reka ngende uzahamagare pastor mu kiganiro cy'uko ni pastor nari nsobwa ariko nawe gihangana nk'umukozi w'Imana ukana yaragasobwa ariko twatanye natangiye uzi ko umubiruganje umwuka ikuruganje umwuka kandi wowe kandi wowe wabwana we ndumva amagambo atangiye kugusobwa bitewe n'abadamu babiri abamababiri ibintu bamaze kuvuga basta kino kiganiro tugiye gukora rero ibintu birakaze tugiye kugikora mu mwuka abadamu babiri numvise bavuze yego uzi ko bafite uburenganzira bwo kuzuza stade bagatumira stade bakayuzuza abadamu aba bita urabyemera abadamu babiri bamaze kuvuga ibintu bitangaza amakuru abantu babikurikira bo uzi ko stade yakuzurikana renga ibitangaza amakuru bibiri abantu babikurikira bakuza stade bakanarenga ibintu birimo ari nyagahunga yire bikabamo pastor Mutesi yego abo badamu bitondere yego ukarine gahunga ari mu kakariye musi w'ibitaramo bikomeye cyane byinshi yego no mu gitabo cya Dorcas na Vestina M.Irene yo wariye musi yego muri stade yantuze ya Kacigari rero abo bantu babiri iyo bavuze hari ibyo ngira nimukomeze mutuyobore mu kiganiro bitameze neza ya meze neza nashimira Imana abantu bashumbye ku membro TV bameze neza nta kibazo tekeza bari nabo baguhembuka n'umwakurangiye bagiye ariko inzara yanyishe ntabwo nariye Zaliranyisha sinari ndahemboka ndo. Sidaje ariko sokora buzibyeho ndya. Asiniriwe mu rugo ariko ndi kumemburo ko nta kirampembura ndabona. Afita nundi twakomeza n'ikiganiro impamvu twicanye n'abagabo ahangaha nyirango abadukurikira bumvisha amajwi twari turi kuganira na Agahongayire ndetse na Pastor Mutesi hari ibintu dusigaye tubona muri gospel itangazamakuru rigizwe n'ibice bitatu gutangaza kwigisha ndetse no gushimisha abantu ugasanga rero muri gospel hari ibintu bizamo abadukurikira bakagita ko bitari bikenewe ugasanga twe dukora itangazamakuru turabyita ko bikenewe kuko bitwinjiriza ariko nanone twarebera mu ishusho ya bya bindi nyine byo gukorera Imana tugasanga ntibikenewe ntabwo dusanga bidakenewe ahubwo abadukurikira bona ko bidakenewe ariko nk'umunyamakuru ijuru aribura nk'umunyamakuru byanze bikunze ujya gukora ikiganiro byanze uzi ko biri muri zipira niba utagiye kumenyesha abantu ugiye kubigisha cyangwa ugiye no kubashimisha cyane nshobora gukora ikiganiro nibyo byose bitatu nta nikirimo nshaka amafaranga aho ngaho ntabwo wabura umunyamakuru ni umunyamakuru w'umucuruzi tudatsinze ejo bundi hari ifoto yagiye hanze Aline Gahongayire asa nk'ufashe ku nda bigaragara ko atwite ndetse ikindi Mutesi nawe bavuga ko afite ubukwe bwa gatatu kuko yakoze divorce ya mbere akora n'iya kabiri ntabwo tubizi n'uwo mugabo wa gatatu ntitumuzi nabo bose wenda ntabwo tubazi n'ibivugwa kandi twarabyakiriye hanyuma rero mu kandi kanya haza kuba ikiganiro cyabanje cya Pastor Fanny hakurikiraho icya Pastor Gabi umugabo wiwe Gabi avugamo amagambo akomeye ari niwe twabajijeho Aline Gahongayire avuga ngo nta muryango ubura ikigoryi yabivugiye ko wenda Mutesi agiye gushaka undi mugabo bise wa gatatu no kuri Gahongayire bavuga nyine ko ari ubusambanyi cyangwa se bamwita umusambanyi kuko nta mugabo afite kandi hagaragaye ifoto y'uko atwite ibyo bintu rero nibyo twise ibidasanzwe muri gospel cyangwa se twise nyine ko bitari bikwiye niyo mpamvu twabivuzeho twifashishije bano bagabo bicaye imbere yacu ndetse n'amajwi y'abantu byavuzweho bwite yaba Mutesi ndetse na Gahongayire niyo mpamvu twicanye n'aba bagabo ya ariko kandi nanone Albert aha ngaho wenda kugira ngo baze no kwinjiramo rimwe twakibaza ngo nk'abakozi b'Imana cyangwa se mwiyobokamana bakwiye kuvuza impundu ko Aline Gahongayire atwite nta mugabo agira kuri njyewe ntago bikwiye kubera ko ntago ndi umukristo wa cyane ariko nubaha amahame ya Gikristo ubundi muri rusange uko mbyumva ntago ariko ko mpuza n'abakorode cyangwa abantu batwicaye imbere mugenzi wanjye yakosheje ntago tubyubahiza turi benshi ariko mba nkwiye
kubumusanga nkamubwira nti bino bintu bakoze rero ntaga nuko myemera hataza kugera interebuye ntago nakemera kimwe nawe cyangwa se nemera kimwe n'abantu benshi badukurikiye niko mbyumva ariko iby'ubu ngubu yabana batwicaye imbere yabo bavuze ntaga ariko bimeze iyo habaye ikintu Claude araza akambwira ati kana kakoze iki ngiki undi nayo yaje Claude yagikora ati Claude yakoze iki ngiki nkabyakira nyine nkanjye ucuruza yanjye bwenda baraza kutuganiriza ariko nanone niba tuganiriza tuze kuzirikana ko muyobokamana urera umwana cyangwa se ufite abantu ushumbye cyangwa baba Kristo kumva kumwe yatwite nubwo ku rundi ruhande abagize umugisha wo kuba ari mutima uvuye mu nda ariko muyobokamana baba bagushijisha nuko haba hari umuntu ugiye kugibwaho n'icyasha hanyuma nkongera nkibaza nkavuga ngo ese twavuze impundu ko Pastor Mutesi nk'umushumba agiye gushaka gatatu reka twigire mu kiganiro yego Pastor tubahaye ikaze urakoze cyane murashima Imana kibazo ufite aribajije se ntago wacyumvaga tuvuze impundu ko Mutesi agiye gushaka umugabo wa gatatu nta mugabo uvuze impundu yego akoma amashyi umugabo akoma amashyi ntavuze impundu yo ntabwo nabyita ko ari nk'uwa gatatu ahubwo navuga ko kandi kindi kugeza ubu nta nubwo turana mubona ngo tumurebeshe amaso icyakora kuba Mutesi yemera ko afite umugabo ubwabyo ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko afite umugabo kandi afite uwo yemera nawe wamwemeye nyuma y'uko hari uwo nyuma y'uko hari uwo batandukanye nuko yemera ko afite umugabo yego umuntu ashobora kwibaza tese uyu mugabo ubukwe bwabereye he ko tutamuzi bimeze bite kuko naraye numvise witwa Gabi Pasteri avuga ko ngo umugabo wa kabiri we ngo yari amuzi ngo yari umusore mwiza ngo ananiwe n'uriya rero ngo ntazi ko hari uwundi wamushobora reka nsubize Gabi ngo ubugabo si ipantaro yambaye siriya pantaro tumubona yambaye siriya koti tumubona yambaye siriya shati na karuvati cyangwa nanjye si ipantaro nambaye si ishati nambaye twembi reka mvuge muri rusange kuba umugabo si ipantaro ishati si karuvati umugabo nibitekerezo yego cyo kintu mwacyumvise neza ushobora kuvuga ko yari mwiza ariko ntabitekerezo ibyanashoboka byose byose byashoboka kuko buriya gusenya akenshi bishobora bituruka mu myumvire itari ibitekerezo byiza rero umuntu ashobora gutekereza neza cyangwa agatekereza nabi Mutesi kuba yashaka si icyaha ko Esteri yashatse umugabo wari ufite umugore si icyaha ko Aburahamu yashatse Hagayi akamubyaraho Ishimayeli si icyaha ko Yakobo yarambagije Rebeka bakamushyingira Leya sinzi niba tugendanye no kugendana si icyaha ko Salomo yarongoye abagore 1000 ahubwo icyaha ni ukuguma muri bya bindi yego ibihe ikosa ni ugutinda mu kintu ukakiryamamo ukakiyorosa ukagipfumbata icyo nicyo bita ikosa none kuri Mutesi kavuga ko so, ni ijana yabashaka cyangwa ni 10 ubwo urukumva atari gutinda mwibyo nyine reka tugendane yego Mutesi umugabo wa mbere Mutesi yarataraba pastor yego ahandagira ngo munyumve neza kugenda abaye pastor mbere ya Mutesi ndanamuzi wese so muziho mvuze ngo muzi wese naba narabaye umugabo we kandi hari umugabo we yego muziho nka Mutesi ku isura kuva muri 2002 kugeza uyu munsi nzi Mutesi Aimé Prudentiel yego nakoranye nawe mu bintu birenze kimwe hamwe yabaye umunyamabanga wari umukoresha wanjye mu kigo kimwe ahandi twarakoranye mu kigo cyanjye ari umunyamabanga wanjye Mutesi murumva ko uwo muntu n'abamuzi kabisa ubu vitali cameraman wawe ntiwamuyoberwa mukoranye igihe runaka hari ibyo wamenya hari n'ibyo utamenya ariko ngiye kuvuga ngo birashoboka ko hari amarangamutima twigirira amarangamutima akatujyana mu bibazo tutateganyije kuba rero utazizi narashatse azira narabyaye yego uyu munsi wa none Vitali utarakoze divorce
ntakwiye guseka Claude wakoze divorce kuko Vitali ntabwo aragera ku rwego hari aho ataragera hashobora gutuma oya niyo naba narahageze okay ntabwo naguseka yego okay urakoze cyane uyu munsi tuzi aba pastoro benshi bamwe mu ba pastoro umugore aryama mu cyumba cye n'umugabo akaryama mu cyumba cye mu bavuga butumwa nabyo twabibonyemo mu bavuga butumwa iyo ni separate yego iyo ni divorce bya byumba bya byaha byitwa inyongobeza bugingo abana barabona dada turuka hariya mu cyumba kimwe byuka abana nanone bakabona na mami aturuka mu cyumba cye nabo bakaturuka mu cyumba cyabo nduvuga ngo bahurira muri salon ariko umutima wubaka urugo nyirizina umugore agira konte ye umugabo akagira konte ye umugabo ntiyemere kujya kuri konte y'umugore n'umugore ntiyemere kumenya konte y'umugore ugasanga umugore ari postinga kuri posters ya telefone aho kugira ngo posting umugabo wiwe nk'umugore washatse umugabo wasezeranye wemera umugabo we ahubwo ari postinga kwa kwipostinga kwe nibyo bizituma arambagizwa n'abandi bagabo yego wa mugabo uda posting umugore we nkuko ujyamo na Vitali posting umugore we kuri kuri status za kuri profile ya Vitali habaho madamu nanjye nga postinga sheri wanjye ngo tutarabana aha sindareba postinga rero urumva bimwe mu biteza amakimbirane kenshi nububasha abagore benshi muri social media bagezemo bari inzahare bamaze kuzahuka bibagirwa ko aho bavanye n'abagabo babo nahandi nanone abagabo bamwe bubatse bafite aho bari uyu munsi bibagirwa aho bavanye n'abadamu babo ibyo bikaba bimwe mu bituma ingo nyinshi zitwa abakozi b'Imana zisenyuka ubwami bw'Imana butuka mu bapagani kubera twebwe ubwacu aho ndaza kubaza pastor utubwiye ko uzi Mutesi ngo baza gukanda uratubwiye ngo muri bimwe bituma izo ngo zisenyuka uzi Mutesi ubona ari iki kintu cyatumye abo bagabo babiri twumva bahanye divorce niki ubona cyatumye badahuza bikagira naho batandukana umunyarwanda yaravuze ngo haba guhirwa ntiyaba guhinga Mutesi yagize guhirwa yagize guhinga ntiyagira guhirwa icyakoze twizera ko agomba kugira guhirwa mu bihe nk'ibi ntahinge umunyarwanda yaravuze ngo haba guhirwa ntihaba guhinga kandi ushatse nk'uko nyina yashatse amara amazu nyoko ashobora kuba yarashatse neza Vitali ariko ukazashaka nabi cyangwa ushobora gushaka neza nyoko akaba yarashatse nabi rero ibyo ngibyo nubibwira yuko ntabwo twabihora Mutesi kuko ntituzi gakondo z'ababyeyi bacu basogokuruza n'abanyogokuruza ese bashakanye bangahe sogokuru yashatse bangahe nyogokuru yari yarashatse bagabo bangahe ubu rero na Gabi nawe ngaruke aha niwe utaragira kuri Gabi yego watwemera tukabanza tukanakira na Emery ni ukuri rwose twakira Emery tumubaza ngo Emery ese dukwiye kuvuza impundu ko pasiteri agiye gushaka gatatu niba ari ibiriho ari amakuru azwi afitwe na buri umwe cyangwa yarabibwiriye ikibazo ntabwo ari mu kugushaka kwe ahubwo ikibazo n'umugayo uri ku ijambo ry'Imana naho gushaka umuntu muzima ufite igitsina ufite amahitamo ufite gukunda yakora ibyo ashaka ese Emery wenda tutatwagera kure ijambo ry'Imana rizubahwa njye n'umuntu twabanye mu nzu ntiduhuze tukicana cyangwa ijambo ry'Imana rizubahwa uwo nari kwica cyangwa tutabanye neza namuretse ayo mahitamo yiwe uko Mutesi icyo mbona aracyari mutoye kuba atahuza n'umuntu kugera ubwo bicanye sinibwira yuko aho ariko ijambo ry'Imana ariho ijambo ry'Imana ryakubaho ubwo ndi kugwa igitekerezo nkanje nushaka kuvuga ko ndi mu mubiri ntubyane mu mwuka urambwira natse yego ijambo ry'Imana rizubaho yuko Mutesi yagumanye n'umuntu batari guhuza bicane niho tuzubaha ijambo ry'Imana nibwo ijambo ry'Imana rizaryubashywe urakoze cyane bundi biravuzwa ngo ijisho niri gucumuza uri nogore ibyo nacyo nacyo nicyanditswe yego mugore n'umugabo we babaye umwe kandi akaba ari impamvu zashaka gutuma umwe avutsa undi ubuzima amategeko y'igihugu akajya muri ibyo bintu akabona ko bidashoboka ko abantu babana nubwo bihisha inyuma y'ibyanditswe leta icunga umutekano n'ubuzima bw'aba bantu yego ya hano nawe ujya hano uzakora ibyo usabwa wite ku bantu bawe birangire nawe rero kuba pastor Mutesi yashaka bwa gatatu nk'uko mbyumva mubivuga
sinje sinanabizi aramutse abikoze ku ruhande rw'umubiri we namaranga mutima ye bibaho n'icyo byahindura muri societe ahubwo umugayuza uza ku izina ry'Imana yaba yitirirwa cyangwa yabavugira sinzi rimo mubyumva neza ndi kubyumva ariko bivuze iki rero bize ngo mugihe ahisemo kuba yashaka afite umushaka akaba yakwirengera n'uruvugo rwaza ku buzima bwe kuko Imana nubwo iwakirana kutakiranuka nacyo ihaye nani cyitwaye ibyo wakora nibyo ningaruka zawo usarura ibyo wabibye aho rero n'uruhande rwe niba umutwe we namaranga muti bayitegwe kwakira icyo kintu no kugikora no kukibamo aho numva nacyo namureba ariko ku ruhande rw'abizera Imana bayimwizereramo cyane abamubona nibo bakwangirika cyangwa bagakomereka ariko ku Mana nacyo bibwishye nanicyo bitwaye icyo tureba ni kwa kuri ku ijambo ry'Imana abyumvishe bitari ariko ijambo ry'Imana nabyarega abantu madukurikiye sinzi niba mvuga n'ikinyarwanda bazahindure yabo birabanditse uri kuvanga ngo gushaka undi mugabo ni ikindi ni ikibazo ntagaruko mbibona bano bahanga bicaye bagahuza bino bitabo bazongere bandike cyashya oya hari kintu navuze utumvishe navuze ngo iyo umugore n'umugabo bahuye sibyo bakaba umwe intambara zose nakaga namakuba barabigendanamo ariko mu gihe bidashobotse kwa abantu bibaho kandi biriho yego ni wanabibuza abantu baratana niba batanya kongera gushaka nabyo bikanga bagatana ijambo ry'Imana bivuga neza ikizabohwa mwisi mwijuru kizaba kiboshye ikizabohorwa kizaba kigize ute kibohowe nimba leta y'u Rwanda yabirebye nk'umuntu sibyo ikabahohora ikavuga ati mwebwe rero ndabona kubana kwanyu bitari gushoboka bitewe n'ibibazo sibyo ikabohora umwe muri bakavuga ati jyahangaha bajya mu murenge kuko bafite divorce ikabashyigikira ubwo barababohoye babana hanyuma se ko aho ngaho nkubaze ko baragiye imbere y'Imana mu rusengero pasteur nawe agashyira isezerano basubira kwa pasteur reka mbabaze bitari kama vushe gato na muntu Imana ihuza nundi urumva na muntu Imana ihuza nundi ari uko itanze isezerano ryabo imbere babanza gusezerana ubwabo babyumva babyemeye bakajya mu murenge bava mu murenge bakajya mu rusengero pastor agakora icyo akwiriye gukora ariko ahuza abantu bahuje amasezerano none bibiri kabiri rero niba umwe ataye undi baba narabizera bibiri irabyanga ariko umwe ari umupagani agashaka gusiga undi birava ngo Imana yacu si umuvurunga no sinamba oya na bibiri yarabyemeye irabyemeye ibyo umupagani ashatse kuguta abakore no bambere 12 numva 5 umupagani ushaho utizera ashatse kuguta uramureka akagenda rero ibyabaye kuri mutese simbizi simbizi kandi na bibiri kavuga ngo mu gihe wamufatiye mu cyaha cy'ubusambanyi umwe kumusenda ariko kandi nanone urongoye cyangwa se urongoye no wasenzwe abakozi cyane ko biva ariko kandi utaye umugabo we arabizera bose abe igishubaziko namara kubigisha igishubaziko birangiye biyunge n'umugabo we bongere kubana aho ni kubizera rero ibyabaye kuri mutese simbizi kwa nabiyambi uruhu rw'inama ari ibirura mugashaka namure mu rusengero bikaba byavamo kukwishushanya no kuhindagurika rero ku bwanjye niba ku kibazo mwabajije yumva akwiriye gushaka uwo mugabo umutima ukaba wakwakira ibyaba byose afite uburyo n'ubushobozi bwo kubishaka no kubikora acyumvise abazagwa n'abazababara n'ababa bamwizere w'Imana acyumvise ariko ku Mana nacyo bibwira nacyo bitwaye ibyo uhisemo gukora ibyo wibye nibyo usarura amakosa wakoze Imana ntabwo izaza ngo iyakosore uzirengera ingaruka z'amakosa wakoze urakoze hanyuma pasteur reka wenda ibyo ngibyo tureke kubitindaho nanone reka twigarukire ku murimo w'ivugabutumwa akoze ibyo byose tumaze kubona ko atari ikibazo imbere y'Imana byaba byiza byaba bibi Imana ifite ko izabyirebera ntabwo tuzi ibyahebwe ngo ubwo ufite uko ubitekereza ntabwo turike turebe hano ku isi nk'abakozi b'Imana hari uko duhana hari uko twagatangaje amakuru tubwira abantu nyine bakurikira umurimo w'ivugabutumwa ni ngombwa noneho ko ibyo byamaze kuba mugenzi wanyu wabikoze mutamuhanira nka ubwe muri kumwe nawo mukamuzana imbere y'abantu ibyo byose rero Arubeli ni doctrine z'amadini n'amatorero uyu munsi wa none umusilamu yemerewe gushaka abagore bangahe yego babyumva neza abo bafitiye ubushobozi bwo gutunga umusilamu kazi
uri butandukane n'umugabo we nta uri bumucira urubanza kubera ko doctrine ya islamique irabimwemerera. Uyu munsi Abrahamu ituri ufata urupapuro rwa Abrahamu yashakiyeho Hagari ngo turukure mu gitabo cy'isezerano rya kera turuce. Kandi tuvuga ngo Imana ya Abrahamu na Isaka na Isiraheli. Yego. Yakobo arambagije Rasheli bamushyingiye Reya. Ashaka abagore babiri. Ntabwo turi buvuge ngo Imana ya Yakobo ntabwo kiswe Imana ya Yakobo kuko niwe Isiraheli Imana yaje guhinduramo Isiraheli. Twese tubarirwamo. Uyu munsi rero turamutse tu ibyaha ni byinshi dusanga muri Bibiliya byakozwe n'abakurambere. Ariko tukanasanga n'imbabazi Imana yagiye ibagirira. Imana ni inyambabazi y'umuntu yaciye bugufi akayisaba imbabazi. Biranashoboka ko Mutesi hari ibyo yakoze mu butamenya. Akunda mu butamenya. Uwamukundaga witwa ko yamukundaga wafite icyo yamukundiraga Mutesi watarazi we yarazi ko ari urukundo nyarukundo yenda atari urukundo. Buriya ndamutse mvuze ngo Mutesi ubu nibwo yaba agiye gushaka urugo rwa kabiri. Urwo rwa kabiri rwo sindwemera. Kuki utarwemera? Kandi harabayeho na divorce. Hari ibintu Imana yubaka, hari ibintu Imana yubaka, hari n'ibyubakwa n'abantu. Yego. Kubera iki? Imana ivugira Mutesi ngo nzakugirira neza, nzaguha urugo rw'umugisha. Bigaragara ko rwa rugo rwa kabiri rutari umugisha, rwari umuvumo. Yego. Wabibwirwa n'iki pastor? Already ariko ikaba yaramubwiye ngo nzaguha urugo rw'umugisha. Uzaba umugisha, uzazenguruka amahanga, uzankorera. Muri icyo gihe muri rwa rugo akaba atarazengurutse amahanga. Muri icyo gihe akaba atarabaye umugisha ku bantu yagombaga kubera umugisha. Ariko uyu munsi Mutesi akaba ari umugisha. Amagambo, ijambo ryubaka imitima ya benshi rikaba ribonetse mu gihe nk'iki ngiki agomba kubera umugisha. Bamwe mubakurikirana muri social media cyangwa se ababwiriza mu matora atandukanye. Rero nkaba navuga ngo twebwe ntabwo dukwiye guca imanza z'urushako rwa gatatu rwa Mutesi. Yego. Benihini numva nifuza gutinda aho. Baratuzuburetse. Nari ngiye kuri Benihini. Nta kibazo uramujyaho. Ariko ushyizemo ijambo nifuza ko nayemera yaza guhuza. Navuze ngo niba Imana yarabwiye Mutesi kizamuha urugo rw'umugisha. Rw'umugisha. Ariko akagira muri urugo ntarubonere nk'umugisha. Ubwo si rw'Imana yavuze. Agomba kurusohokamo akajya gushaka urugo. Ubundi hari inzira z'ubusamo. Reka ngo baze pasta. Nagera muri ruri. Habonemo wa mugisha Imana yamuhaye. Narwo azarusohokamo ajya gushaka urundi. Ese koko Emery Imana ibikubwiye ngo nguhaye urugo rw'umugisha. Ukarugeramo umugisha wutekereza cyangwa se wifuza ntubonemo. Uzarusohoka mujye gushaka urundi ruhuye na wa mugisha Imana wumva utekereza ko Imana yagwaramo umugisha. Bitari wakoze cyane. Ukanumvisha arimo akabazo. Bitari. Ubundi bazakujyana muri Arabiya kugira ngo. Nitabye ubutumire bwanyu, nazi ko muri bunjyane mu bintu by'ingo. Nazi ko muri bunjyane mu bintu by'ingo. Ariko icyo navuga cyo ni kimwe. Yaba iby'Imana yavuzeho n'iby'itavuzeho birasenyuka bitewe n'ababirimo n'uko babyitwayemo. Hari ingo wenda zasenyutse z'abarokore, hari n'ingo zikomeye z'abapagani babanye Imana itavuze. Nanjye navuze ngo ibyubatswe n'Imana birakomeye. Wacyumvishe? Rero niba Imana ivuze ngo uru rugo ni rwari umugisha, sinari mpari bivuga. Na Claude ni yarahari. Sinari mpari. Sibyo? Nanjye n'urugero natanze. N'urundi ivuga nazo bazabana naho bazaba niba binari. Sibyo? Haruzi cyangwa uramuzi? Inde. Uwo bazabana uwo nguwo wa gatatu. Uwo bazabana? Ibyo reka tubisimbuke. Oya, amuzi yarabimbwiye kamuzi kaba hanze. Urabimbwiye biri mu kiganiro pastor. Ibihagarira hanga urabimbwiye kaba hanze. Oya, Mutesi yivugiye ko umugabo waba hanze. Wagashimangira yuko aba hanze. Ntabwo ari njye wabivuze. Sibyo wabivuze. Mutesi yavuze ko umugabo waba hanze. Ubwo urumva rero Vitari. Icyo nabona cyo nuko ubuzima burahindagurika.
kandi abantu barahinduka kandi nibitugwirira tutabizi tutanabisemo icyo twe twashyira imbere nuko umuntu atatwarwa n'intege nke ze sibyo ahubwo twareba uri twashaka ibisubizo by'ibibazo birimo bibo naramuka rugezemo ngo twakwitega ibyaba tutazi ariko twavuga ngo azarusohokamo cyane kandi umenye ko ubutata ari ikintu gikomeye imana data umwana sibyo ubutumwa twaganira kurode umva natwe papa stane yewe urumutwe iryo jambo rero ubwiye ubutatu mungu ese pastor mu rugo imana data umwana umwuka wera icyo mbona pastor iwe yoko aravuga nk'umudiforusi rukomba avuga nk'umuri divorce witeguye gushaka undi mugore ye musore emera avuga nk'umusore vitari amenye ibigeragezo byo mu rugo vitane baravuga n'umuntu ugishaka nk'umuntu ugishaka nge ndi kuvuga nk'umunyamakuru amunyumva natwe turifuza kumuvuga nk'abakozi b'Imana kuko Emery ntago twamubaza iby'urugo atararugeramo turi kumubaza iby'urugo kuko yasomye bibiliya ari n'umukozi w'Imana kwa iyo tunabwiriza dushobora kubwiriza ibintu tutarageramo ari iby'ijambo ry'Imana bihishuye kuko Imana bihishuye ahangaha mwe kuza kwitiranya ibintu pastor akora neza kuvuga ibintu nk'umudivorce araza gutandukira ijambo ry'Imana sibyo se Emery naza kuvuga ibintu nk'umusore araza kugutinda mu by'ubusore ntavuge ibintu bijyanye n'ijambo ry'Imana turifuza ko niba ari nako mwami kubitekereza twe twifuza ko muvuga nk'abakozi b'Imana nako tukavuga nk'abanyamakuru sibyo se yego ariko buri ikibazo bitarubajije dore ko kivuze ndaje shushuriye dore ko ubajije vita urabajije ngo kanje nawe kibari n'umuri rwundi niba urugo rwa mbere n'urwa kabiri Imana avuze ko atari rwo atazabonamo umugisha urwa gatatu aza n'urubarubi azarusohokamo iki kibazo mbajije ni ikibazo numva wakambarije umugabo ko ibyo mungu abizi n'abazirimo oya nanjye ubwo ndaruzi ndabizwi n'abazirimo ndaruzi ku cyo vita wenda zinambara zirimo cyangwa utishana rwo birashoboka cyane bishoboka ariko kuri ngiyewe zineza ko ibihe bigwirira abantu bose ashaka kujya gahirwa kuruta uko byabayo ashaka no kujya bikaba bikuruta uko byabayo ariko dushingiye ku mugabo uri hano uzivyo mungu no munzu turabimubaza ariko nge icyo nshaka wenda ari bari buze kunyumva neza ndi gushaka kuza kwirukana ikintu kitwa ubuhanuzi bwingo kuko bafata umuntu bakamuhuza nundi bakavuga ngo Imana irababanishije Imana izabagira bagasohokamo ahubwo bakiri mu ngo z'abarokore rero ahubwo wenda aho niho wabaza ku buhanuzi nicyo kibazo kiri mu ngo z'abarokore rero ni ikibazo cy'ubuhanuzi hariho kwirwanirira mu ngo z'abarokore harimo kwirwanirira nukumva nge nemera ijambo ry'Imana ingo nyishize ubu ngubu barimo kwirwanirira no kwishyura amafaranga bamuhuze nundi no kwishyura amafaranga bamuhuze nundi urwo rugo ruzuba ritu ariko pase urwo rugo ruzubakirwa gute pase simbi pase ntago arimbi kuko nashyira abaranga babagabo ahubwo pase simbi ariko amaranga mutima ni mabi urwaye pase ninde wowe urinde nicyo tugiye gutinda wowe ariko pase yo simbi pase ntabakire none byo mu rugo wari ugiye kumbwira ngo ugiye kwishishura icyo nakukubaza ni iki ngiki Vitali uyu munsi ufite umudamu yego umudamu arakubwiye ati mvuye hano nge ati ngiye Tanzania ngiye gusura nzamara y'icyumweru cyabyumwe amazi akubise ukwezi komunikasiyo irahagaze akubise amezi atanu komunikasiyo irahagaze akubise y'umwaka komunikasiyo irahagaze imyaka ibiri ikubise harya ubwo washatse umugore cyangwa washatse ikirara yaterwa n'icyamujyanye ikaba nakivuze ariyo akivuze nakivuze kuko azamara ibyumweru bibiri yavuze ko azamara ibyumweru bibiri ariko ariko ibyumweru bibiri agiye siyo mpamvu imujyanye yagiye mu byumweru bibiri impamvu yari iyi niyo nshaka kumenya sasa yavuze ko agiye gusura yavuze ko agiye gusura niba sasa nabyumvikanyeho nabyumvikanyeho komunikasiyo yakoraga birarangira kuvuga atari ko jewe n'ubu ntafite gahunda yo kugaruka mu Rwanda Vitali mudamu waraguhakaniye nawe ufashe gahunda yo kutajya muri kuba muri Tanzania so bitangiye ni gutyo n'utumva ibyo mvuze usanga hondi n'urugero nimo natanga icyo gihe urwo rugo ruzaba rwubakitse paste cyangwa ruzaba rwasenyutse icyo gihe byaterwa n'abantu barurimo bandese iya abantu barurimo kuko niba uvuze ngo nsanga ahangana niwe nshaka niba umuntu hasigaye akunze urugo rwe ashobora kwamusanga cyangwa se ugasanga ntamusanze bitewe n'amahitamo yiwe ariko ndahamya neza ko umuntu ukunze urugo rwe yahamusanga noneho sasa mu gihe igikombe bashaka noneho Vitali turaje Vitali uyu munsi wa none wubatse urugo sibyo
utaye urugo uragiye yego ugiye utavuze kandi aho ugiye ugiye mba ndicyohe ugiye mu bitemu ugiye mu bidafasha umugore wawe n'igihugu cyawe n'urugero ntanze naba ndi n'icyo manza cyagihe hari ubwo nutagaruka mu rugo rwawe yego icyaha kizaba ku mugore cyangwa kizaba kuri wowe kuri umugabo wataye urugo usho no gusanga bamwe mu bo tuvuga byabaragenze gutyo kiri ku mugabo wataye urugo banza wanyumvise neza rero ibyasenye ibisenye ngo ni byinshi urabyumva neza ibisenye ngo ni byinshi ubuvitari uracyara umusoro uracyanashoboye no kuba ku rugo urabyumva neza hari igihe kizagera kubera aka kazi uba wirirwamo nanjye njya nyibaza nta kugira n'imbabazi urabyumva neza nawe urabyumvira aho umusore nanuze na baraka rero urumva ibisenye urugo ni byinshi iyi mashini iguzwe igurirwa kugira ngo izatange umusaruro isi ibigori isi imyumbati cyangwa se moto moteri yayikore cyangwa imodoka moteri ikore iyo moteri itagikora banza uyumve iyo moteri itagikora urabyumva neza bashaka indi moteri ni ugushaka indi moteri none nambajije nk'umuntu ugomba guhagarara mu mpande zombi mu rushako iyo moteri itagikora nabyo ni bimwe mu bisenya urugo rwose ubundi iyo basezerana mu isezerano baravuga ngo tuzabana mu byiza no mu bibi urwaye uri muzima moteri ari nzima urabyumvise neza moteri iyo dushakanye moteri ari nzima moteri ikazazana ingeso tubana tugomba kubana byanga byakunda ibyo niko byubakitse ariko mu gihe gisa nk'iki muri ibi bihe tujyamo biragoye ko umugore yihanganira ko moteri igwa ingeso ibyo hari abatakibyihanganiye mu gihe gisa nk'iki amajipo hari abana basigaye bambara amajipo mato mato wa mugore washatse yambara nzakagendana ibi bintu byagaragara abagabo bakaba bavuye mu byabo ibyo bikaba muri bimwe bishobora gusenya ingo yego ibyo turi kujyana hari ubutunzi bwateye abantu bakaba babanye barabanye mu buzima bugoranye bakabusindagira ndamo ntaguciye mu ijambo nuvuga akantu nkako itutanga inama ku bagabo naje uvuge ngo niba yabonye uwo wambaye akajipo kagufi azabigerageza akambike n'umugore we arebe ko atamugirira irari uhita utanga n'inama z'ukuntu bashobora kuba ku rugo kandi n'ayo majipo ahari noneho rero bene ibyo ngibyo mu bimwe mu bisenya urugo ni ibintu byinshi bitandukanye hare aiza hari ushobora gusenya urugo kubera irari ry'ibyararikiye hanze bitari mu rugo rwiwe bigatuma umugabo ahinduka imbwa umugore agaha agaciro uwamuhesheje agaciro hari ibyatuma umugore ahinduka icyo kuba ntacyo ari cyo bigatuma hari undi mugore wahabwa agaciro ku mugabo ibyo rero ni byinshi byasenya urugo ariko ngarutse nanjye narashenye naradivurushije ariko navuze ngo divorce ni urupfu ni uko umuntu adapfa ngo bamuri inzu y'igitaka nta muntu uba ukwiye gukinisha divorce rimwe kabiri gatatu rwose ntawe uba ukwiye kuyikinisha murabyumva neza nk'ubu ngiye ntanga urugero kabiri ninza muri kiganza ubwa kabiri nzahita nsezereraho fini termine bivuze ngo ibyo wakoze abe kuzutamenya mbese ubuzima bw'imyaka icumi simaze imyaka icumi se naradivurushije imyaka icumi irashize irageze ariko urumva ntabwo nababwiye ngo urugo rwa kabiri mwitu rwa kabiri rwa mutesi yarasezeranye n'ibyo na gabi yarabivuze ati naramubonye uwa kabiri ni umusore mwiza ati niba naniwe n'uwa kabiri nabonye yashobokana n'uwa gatatu meze ute birashoboka ko birashoboka ko mutesi yaba arashakanye n'umugabo wa kabiri mu marangamutima bitewe n'ikibazo runaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi
ariko Vitali ntabwo ndo umwana bigisha kuvuga oya ntabwo uri umwana niyo mpamvu nivuza ngo niba utubwiye ngo ntagurwo rugurwemera uraduha na facts zigaragaza kutabye kimwe nuko sho gusanga hari yavuze Mutesi wowe na kanaka Imana yavuze ngo mugiye kubana bagahita babana n'urugero ariko atari Imana yavuze ari nk'umuntu wavuze ku bushake bwe ibyo bigatuma byarazanye ingaruka imwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi bwatuma urugo rusenyuka ariko Mutesi akaba afite umutima wo kubaka igihugu cyacaho cyavuye na hantu mwese muzi muri genocide y'94 yakorewe abatutsi twifitiye amateka yacu y'umwihariko nk'abanyarwanda Yesu yaravuze ngo abafarisayo bamaje ngo niki cyatumye Mose atanga urwandiko rwo gusenda abagore Yesu asubiza abafarisayo n'abanditsi n'abasadukayo arababwira ngo icyatumye Mose atanga urwandiko rwo gusenda abagore nuko imitima yabo muri icyo gihe yari yinangiye birashoboka ko no mu gihe nk'iki rero umugabo ashobora kwinangira umutima we umugore akababariramo ugasanga rimwe na rimwe havuyemo icyatuma umwe yica uwundi kugira ngo ikiganiro kidatinda rero reka nkunganire yego tubyihuteshe yego kuro davuze impamvu ebyiri sibyo harimo imwe nzi urikumva yahabayeho ko Mutesi atandukana n'umugabo harimo imwe nzi iyo urayitubwira ntago nyivuga kuko na Mutesi ntiyayivuze ubwo nayihorera nge ndayizi nkanjye Albert na Claude arayizi uko yagiye abicisha mu marenga yagize ngo ari kuvuga bishyashya ariko ndabizi sibyo Mutesi ni ku mpamvu z'abwo reka tubiveho sibyo reka kubitindaho twebwe twitarukire kuko ntago twabona igisubizo ku kibazo ku bibazo bya Mutesi ntabyo twabona igisubizo ni Imana na Mutesi setu nabo bagabo be niyo bisubizo biri ahubwo reka tubiveho tujye turebe kandi gushaka wa gatatu byazamushaka si ibanga uwa kane yamushaka uwa kane ibyo ngibyo reka tuvuge turutse tuti niba Imana itaracira igiteka Salomo mwene Dawidi ntabwo izaricira ho Mutesi ni prédation. Ese pastor wowe ko wabuhanuye kwavuze ngo nari ishobora kuba wabwirwa n'iki kari Imana yakuvugishije yakuvugiye. Basanga nawe warakoye mu maranga mutima. Basanga n'ubwo rugiye kuba ni ruzabaho. Mbo. Ntabwo muzi umugabo we simuzi. Icyo ni kimwe. Amaranga mutima baku bintu urebesha amaso. Warebesha amaso Mutesi wanyura hirya. Ahubwo ningiye kukubaza ko Mutesi amukunda yariye kumurongora. Ah oya ntabwo urwo rukundo. Yavuze ko amukunda nkamushikiwe. Mbivuze ko yageza kubivuga ahubwo nakibaza ngo kuki iyo wumvisha hari ikintu cyavuze kuri Mutesi. Pastor uzo tarwiyambitse kumva kandi. Ari mushikiwe nyine. Kumva kandi. Rero reka Mutesi afite ni kode gusaba wonyine uzo tarwiyambitse cyangwa nuko ari we wakira. Ngiye mfite ama commentaire kandi ndanga ariko rodo uzandika gusa. Urumva nuko ari Claude twacyari ko nyese amakomenti nyinshi ahubwo kurwange ruhande inshuti n'abavandimwe abari kure n'abari hafi mu nkundire Mutesi Aime Prudentienne yego mu nkundire Aline Gahongayire Arga mu bakunde mu bakomeze na bariya nabana b'Imana uwo barakunga b'Imana abantu bose reka nkubwire abanzi babo Imana ibatembereze abakunzi babo Imana ibaheke kandi basimbagize twigendere umupasteri witwa Gabi yavuze kunda ya cyangwa ku mugabo wa Mutesi yavuze ko nta muryango ubura ikigoryi bitewe nuko Mutesi agiye gushaka umugabo wa gatatu tukavuga tuti nubwo yashaka uwa gatatu cyangwa uwa kane ibyo byari bikwiye nk'umushumba kujya imbere y'imbaga nyamwinshi akita mugenzi we kari ikigoryi emereye kamuhereho byari bikwiye ko umushumba aza mu mbaga nyamwinshi akavuga ngo mugenzi we ni ikigoryi urakoze cyane reka nifashishwe ibyanditswe na kugira ngo ngiyewe byo tuvuga tube umuyoboro mu buryo bwiza bwo gukuramo igisubizo cyiza sibyo gusa reka emeri nagusubiza nta kibazo bibiri avuga mu bakorino ba mbere bice bitandatu guhera ku murongo wa mbere bavuga ngo abakristo bahwiturirwa kutaburanira kubise yego bango iyo umuntu wo muri mwe afite icyo apfa na mugenzi we mbese ahangara kuburanira kubakiranirwa naburanire kubera ni ikibazo ni muzi yuko abera bazacira bisi urubanza kandi ubwo ari mwe muzacira bisi urubanza ni mushobora no guca imanza z'ibintu bito hanyuma y'ibindi umva ko Imana itubwira ko muri twebwe nk'abera nk'abakristo tugomba kugira gute kutajya ku uzana ibintu byacu hanze cyangwa kujyana imanza zacu hanze ahubwo dukwiye kurebana wakoze ikosa
akaganira na mwene se cyagashaka abantu bitorero wamemukiye witwaye gutya wavuze gutya nibyari bikwiriye twakabigize gutya ibintu bigatuza bikagena neza bitabaye urusika mu bana bato batuzo imbuto nk'abakozi b'Imana rero ikintu yaba yarakoze niba yaravuze ikintu nk'icyo ngicyo ku ruhande rumwe navuga ngo nabo bwafite ikintu kiba cyaramukomerekeje kuko tujya kamere kamere muntu ushaka kubwira ikintu kikagukomeretsa ugasohoka mu mwuka kuko nanubwo awutuyemo cyawe yawutura mu munsi wose wasohoka mu mwuka bikanwe ko amarangamutima yakomeretse uraswa nawe ukagira icyo ukora ariko nibiba bikwiriye ku ruhande rumwe rwo niba ararashwe akavuga idakwiriye kuvugwa akabiza n'atakwiye kubivugira ni ikosa ryabayeho ariko namushinja ahubwo mwe muzi aho yarivugiye n'uko yarivuze mushaka kuzamuganiriza we nabo uti ahantu byari kunyura gukena gutya urakoze sizira musobanuke rero icyo numva ikigoryi ni umuntu utagira ubwenge twese niko tubyumva ngira ngo n'abadukurikirana ku Mpemburo TV no kuri Baraka TV baratubwira ikigoryi ni iki ariko icyo ninjiraho cyane aha ndagira ngo ndisegura ku muntu wese haba kuri Gabi haba kuri Mutesi haba no kuri Fani na Gahongayire ntabwo Mutesi nk'umuntu wagabuye ibyera by'Imana wabwirije ubutumwa bwiza mu rusengero uyoborwa na Gabriel Gabriel yarakwiye kuvuga ijambo ngo ni ikigoryi yego nta muryango utagira utabura ikigoryi ushingira uvuga ko atari kurivuga aho aho mbihera nuko muri icyo kiganiro yaranavuze ngo abantu batahama kwe y'abadivorce nabo ubwabo babakoze icyaha muri icyo kiganiro kirimo yego na Vitali nakibonye yakirekuye ku isezerano kirahari rero kuba iwe yaratashye ubukwe cyangwa gufata irembo ry'umudivorce ubwabyo ndifuza ko nk'abanyamakuru ko muzajyayo akatwereka ahantu yakore ikiganiro yicuza ko yasaba Imana imbabazi kuko yatashye ubukwe bw'umudivorce uriya se ko ari umugabo ufite ubwenge bwiwe n'iki ko Imana itamwishyuriye ko ari icyaha akaba agiye kumenyesha abandi ko ari icyaha batazongera kukigwamo ariko yakabaye agaragaza ati Imana imbabarire natashye ubukwe bw'umudivorce cyane ko mu kiganiro uretse ko Albert aha hantu nari ndasubiza ariko gato Vita nyine ndagira ngo akarije kuvuga aha ndagira ngo nzo Vitali aha rero ndagira ngo mvuge nti niba mushikiwe Mutesi ari ikigoryi niba uri pastor ufite ubwenge ugatumira umuntu w'ikigoryi mu ntama arazana ubwenge bwa bwenge bw'ubugoryi n'intama zirabi bigoryi nawe wamutumiye ushobora kuba ikigoryi kuko nta bwenge wagize bwo gutumira umuntu muzima yagombaga gutumira umuntu muzima utari umudivorce kandi Mutesi yagiye kubwiriza kwa Gabi ari umudivorce ese inyigisho yatanze nk'umudivorce Gabi yabyakiriye ate Pastor wumvise ikiganiro akantu kamwe wenda reka ninjye ikiganiro wakiyoboye ninjye wagikoze waravuze kenshi kuruta evote ninjye wakiyoboye reka nkubwire rero ibintu wenda utari utigeze wumva mu kiganiro nari rero nashaka kukubwira Albert aha hantu muze kwihangana tuze turi gukora ubusesenguzi kuri aya magambo Gabi yavuze nayo barine bavuze mu kinyarwanda n'amazina bagiye bavuga yego turibuze kugaruka mu kinyarwanda baca imigani yego kandi niba Albert warize mu gitabo iyo bavuze umugani baravuga ngo wakomotse hehe wakomotse kuki ibyo nibyo barabivuga none twumvisha imigani igeze muri itatu amagambo ya Mutesi reka mbenyeretse hari ari imigani ibiri Gabi yaciye nta muryango buri kigoryi yego arangira avuca umugani ibyaye kiboze irakirigata hanyuma ari negahungaye aravuga ngo indi byara mweru na muhima yego iyo ni imigani itatu kandi ifite icyo isobanuye kandi ifite icyo iganishaho mu by'ukuri iyo uyisupuye tukavuga ngo uyu muntu yiswe iki ngiki bitewe n'uyu mugani uciwe bishobora kuba ikibazo mu gihe nyir'ubwite atavuze icyo yaragiye cyane ko umuhanzi iyo ahanga ntabwo ushobora kumenya ikintu yaragendeye ashingira kuki ko atari ikibazo nyir'ubwite yagaragaje amazina ageze kurangahe mu bana b'abanyarwanda nta kibazo ngiye
Namubyika. Oya nje sindi kugeza amajinga. Bara wibuka amazina Pastor Mutesi yavuze. Ni izina siga yitwa uyu munsi. Imanda yibuka. Okay. Barenga yabo. Aha. Muyandi magambo Gabi n'umugore barenze byabo bavuga ibyiwe. Irya kabiri ni rihe? Bivuze ngibyo ngibyo ashobora kwa yarafashe decision nyuma y'ibyo ngibyo nkurikije ibisubizo yambaye. Ese ibingibi nzibamwe mu baposo mu ba bishop muri uyu mugi. Abana babo barasambanye base ari ba bishop bayoboye amatora akomeye cyane muri iki gihugu twemera tunubaha. Nabwo babyitangiramo ubuhamya. Basaba abakristo imbabazi n'Imana ngo ibababarire. Namwe muri bo turabazi. Gabi na Fani umugore we mubanda babyaye nibiramuka bibabayeho Gaba zahita sezera ku pastoro kwitwa pastoro n'umuntu wo mwuka winjiye mu rugo rwe yarawurwanyije mu bandi erega paste ntabwo gukora ikosa bikuye ikosa ntabwo azirukana umwana kubera ko na bibiliya iravuga ngo umwana w'ikirara yayije byose ariko aragaruka baramwakira ntabwo simuvugiye ariko ngiye kubwange biramutse bimbaye ese bo baba bageze hehe n'urugero reka mbaze kandi bazadusubiza bageze ku ruhe rwego ku buryo bo bata divorce bageze uzababaze nimwe njya gukorana ikiganiro murabona muri mu ruhe rwego ku buryo mwebwe muta divorce shingiye ku ijambo yavuze avuga ko uyu ntambara ziri mu rugo rwanyu n'urwa Ivode n'urwe yavuze ko intambara tuyisangiye nkingo ariko arenza ijambo rivuga ngo n'ubuntu bw'Imana navuga ko rero impamvu rutarasenye igisubizo ngo kiri ubuntu bw'Imana kibanzureke reka noneho nsubize Gabi haraho yavuze ngo Mutesi ngo ashumbirihe torero ngo ni pasteli wahe yimikiwe Gabi yasengeraga muri Zion ariko ntihimitswe na gitwaza icyo ni kimwe urabyumva Mutesi yimikiwe hano ku Kacyiru twe turabizi umushumba amwimitse turamuzi mu gihe cy'ifungwa ry'isengero zimwe zitari zuzuzuye ibisabwa na Gabi ntibyari byuzuye n'ubu ntabwo byuzuye ndagira ngo abyumve kandi anyitegereze yasengera muri izo sengera uyu munsi yasengera aha ejo agiye gusengera aha ejo agiye gusengera aha ejo agiye gutakambira Imana aha nta rusengero yagiraga yego nabo ntarwa afite uya ntarwa afite none se uri muri RGB ntarwo afite ubu bararufite narahageze uruki uruki rusengero uzagenda kwereka ubuzima gatozi bwitwanditse ngo dore ubuzima gatozi bwagetse mami ministries cyangwa ngo ubuzima gatozi utamana RGB nubwo bugira urusengero cyangwa ngo nuko buretse Gabi azakwereke n'umugore we Fani hariya niba ari imbandazi niba ari bugambazi niba ari hejuru ya rugende azakwereka ubuzima gatozi bw'urusengero rwitwa Getsemani Ministries akwereke sitati y'ubuvugizi bwa Getsemani Ministries cyangwa se ntabwo bwa Getsemani no uyu mvugira ngo uretse yarakoreshe ntura shyiramo Pastor Gabriel tozi bw'itoro ryitwa Getsemani Ministries kode nzabukwereka korode nzabukwereka wabyumvise rwose gusapaze ntura akaremwe kandi wowe kandi hasinshora kurakara korode nzakwereka ubuzima gatozi bw'itoro ryanjye Gabriel n'umugore we Fani ibyo toro bashumbye baratira Mutesi ngo ntaryagira bazerekana ubuzima gatozi bw'itorero Getsemani Ministries bongere berekane icyemezo cy'ubutaka urusengero rwa Getsemani Ministries bavuga bati ubu ni ubutaka bwa Getsemani Ministries nzemera ko ari uwashuma bitari ibyo bazaba ari impehe nk'abandi bose
Pastor, azakwere ku buzima gatozi kuri kamera. Pastor reka ngaruke. Ngaruke cyogetse mani kandi ubigiye gutuma rero mbyuka neza. Pastor reka ngusaba kana. Ndabije abanze. Rero oya burasubira cyimi gikaro cyakora. Oya burasubira. Ntabwo buretse. Pastor Gabi no mugore we Fani. Iyo yageze ku kigano barirata. Uwo numwe mushumba se ashumbira itorero. Can you imagine? Yego. Nzabwerekana nerekana n'ubutaka igice cyahe gitari n'ubutaka gitoro rya Claude Arbe Gabriel n'umugore we Fani bavuga ko abashumba baramaze kamwe ngo ni umukozi w'Imana wahise ashumbira ihetorero ni pasteur wahi bazerekana ubuzima gatozi bw'itorero Getsemani Ministries butangwa n'ikigo cy'igihugu kibifite ububasha Rwanda Governance Body RGB ibwo nibabwerekana nzahita mvuga nti mura bakozi b'Imana njya kuri pasteur mbonganiye wowe nibatabwerekana bazahita bemeye ko n'abari abapasteur bazamenye ko abapasteur ba briefcase nuko Gabi yavuze ngo hari abapasteur ba brief nuko yitwara briefcase nuko yitwara briefcase azaba ari pasteur wa briefcase n'umugore w'Imana pasteur gusa mbonganiye ibyo nibatabyerekana tuzaza twese kuri kamera twerekana ubuzima gatozi bw'itorero gusa pastor butangwa na Rwanda Governance Board RGB bitari ibyo Gabi n'umugore w'Imana nabo bazaba babaye abapasteur ba briefcase pastor reka mvuge nk'umwana w'abatambyi reka mvuge nk'umwana w'abatambyi kandi ibintu by'urusi umwana w'abatambyi ibintu by'urusi Ndabikata barafunze nimba nabukabivuze yego harabagiye bifungurira batagira ibyangombwa batagira ibiki ahubwo ubwo iryo toro bashumbye bakwere ku buzima gatozi niba bukwere aho baragaragaje inzego zacu nk'izidakora kuko barabigenzura kandi itorero ryabo riri ku mwanya wa gatatu muri gasabo mu itorero buretse ibyo ntacyo gode na antikrist buretse bishize muri kawe kandi reka tureka duhindure buretse aha rero aha tujye karambe ikintu papa Claude umva ikintu tugomba kumenya wowe ugomba kuvuga reka rero kubwire inka zose ku magambo arinde inka iyi ni kabihene ukuri tukwita ukuri ikinyoma tukita ikinyoma urumva Gabi n'umugore barabaza ni pasteur wahe ni pasteur wiri hetori ashumbye hetori bo bashumbye bangana dushumbye twashumbye amatorero dushumba abantu bari mwashumiye urabyumva neza wowe ni utashumbye Vitari je mfite ubutaka mfite itorero mfite abanyemera mfite ubupfumu yagwaye ubutaka turabibona je dukumuzi warbe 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 kaje twale bo kwa amaro ubutaka yego twale bashya uko bibira vuga ngo tuzarya ibyo kurya by'ibikona yego nibisiga bizagabura ebe yagamurirwaga nibisiga ibisiga iyo bigabuye rero turasaba wadusiga arbe ariko jewe icyo twavuga bitari na salama nzaza kubaza uko niwe munyamakuru baba hafi kandi ndi serious uyo nzabibaza se pastor waguhuza nabo mu kiganiro byakunda ntabwo byakunda ntabwo wakemera wowe ko aya nkuri iminsi nta kubera yuko hari impamvu ituma bitagira vitari niwe amara kugaragariza vitari ibyo tukabibona kuri kamera tuzahura yego gusa njewe nkanje nangiye kukuvuga mu kandi kanya nange kuvuga nk'umwana mubatanga se byo byangwa byabo ntabyo dukeneye ntaki abwo ibyo dukeneye ariko umuntu uvuga ngo ngo ukoze ibimana wahe ashungira ihetorero ni pasteur wahe wahehe simuzi yimikiwe he kandi kode rero umeze nk'umuntu mu rwanda rugamba rwo mu mubiri banzureke ibyo umubiri
banzureke amategeko amategeko abereyeho guhana ashumbyizihe nashumbyirihe torero so afite amatsiko wenda mu yamumare banza wumve amatsiko turavuze mutesi ni pastoro mu itoro rya Maranatha igikondo ubwo yarangije ibyo bivuze none ho rusasa kandi ko uretse ko byumvishe mu mwuka utari mwiza yarengeje aravuga ati ngo nanone hari umuntu ushobora kubitwara muri briefcase ariko ihishurirwa rye rikazaguka rigasohora Imana ikamuheruza urusengero urumva ko nubwo yavuze ko ari abo butwara muri briefcase yaratangiye avuga ngo iki ni pasteur wahe ariko nyine yabivuze ko nyuma yawo avuga ko n'abakozi b'Imana nyabaki akorera Imana yihe none se garagara maze kubona akorera Imana nyabaki weshizwe kumenya Imana dufite ariko pasteur none wibuke ko ni umuntu avuze ngo ndi umukozi w'Imana hari Imana isumba byose hari Imana byango none se Imana izavuga iyo wakiriye umuntu kuri kamera Abakomanda wese tazi yakorera ntabwo ayikubaza ibyo ngibyo nabe ko tazi yakorera tazi Imana akorera arwere ashaka kumenyesha ibibazo byari ahubwo yari bitari cyaranye nabe kubaza nawe ahubwo mu kiganiro ikibazo byari arwere ikibazo byari hari ahantu rero ikibazo byari zerori mbi abantu bose baza kwitabaza bakoro witwaje baza nabantu bareze uburyo ushaka kubaza ngo emera muza wo simuze nuwahe aturuka he uno mwuka umeze nko kugira gute kugaragaza ko ibivugwa n'ibiba n'ibikorwa utabibona uje na mesia ibyo ni ibintu namaze kubona hano hano iya kuri social media cyane niba umuntu umuzi vuga kumuzi yego nemeje cyamudahuza ugihakane akwiza ngo simuzi mutuma bose kandi mutesi cyane urashaka yavuze ko atamwihakane umuntu ubyibuka ariko ari mutanye muvuga muti hari umukozi w'Imana oya pastor wumva ikiganiro akantu kamwe nicyo kibazo vitari niba hari umuntu wumva ikiganiro ndagisoza ugeza kwanze mu rozi masi ukakuramo kamwe gute wapi vita wapi genda tega amatwi byose nkabitega amatwi ugashikuza kanari nuza yose kanari minota ibiri yonyine duhe minota ibiri guhita dusoza Emery njye mu ijambo rimufata n'umwanya sibyo impamvu twakoze ikiganiro nk'iki ariko gabi tumuveho yumve nta kibazo yamubaje abakozi b'Imana yewe dukoze ikiganiro mumvire yanjye urukundo ntari bubuze na Claude nawe n'abandi nuko mu ijambo rimwe navuga ko ibingibi batuzanira atari ngombwa mu murimo w'ivuga butumwa sibyo ntago ari ngombwa hari uburyo bidusenyamo niyo mpamvu tuba twakoze ibiganiro nk'ibi ngibi wenda tuba twabifashishije ni uko haza mu mwuka wo guhangana ariko iyo tuba dushaka kugaragaza ni uko atari ibintu byiza yaba uwo nguwo yaba uwo Gabi si ibintu byiza yavuze niba ikoro ndavuze nubwo ndajya kubicuruza si byiza yewe ni byiza baza wumve impamvu njyewe ntabwo mbwire none mbwire njyewe impamvu ari byiza mpagaze mu myanya iyi yego mpagaze mu mwanya w'Imana mpagaze no mu mwanya wo kureba ese ibyo igihugu kidusaba gabara byukuje yego umuntu ashumba itorero ikintu uvuze ni ikintu cyiza pe kandi warebye kure niba tuza hano turwana yego tugahangana njye na Claude duhangana kanakana kabahangana bigera mu matwi y'abana bakwiriye kutwigira ngo bamenye Imana twabe rusika n'abagakijwe bagasanga intege nke zacu n'amafuti yacu n'amatiku yacu twabizanya bakabitera umugongo ikintu rero baraza kuvuga mutesi hano ejo mu gitondo abantu ariko baramumenya araza kuvuga mutesi yabwiye ijana Yohani baramumenya neza Claude araza kuvuga Gabi yabwije oya yasubije Gabi kubyara umuntu urugero yaba Baraka Abere yaba nani Nemburu ufashe umwaka ushize udusoje ugafata abantu banyuze ku binyamakuru byanyu sinje guca imanza ariko mu nyumve babakoze Imana
wahazanye abantu bange kuri Kristo. Igihe uvuze imyaka uvuze n'abantu bangezanye kuri Kristo, usanga ako kantu kagutsinda. Yego. Kagutsinda, kagutsinda. Dukeneye guhindura rero 2023. Kandi aba bose ni gospel. Yego. Babyumvise? Oya ntago ngiye. Ni ivanza. Ngiye mbonye n'uko tutabye bamoya ari gusamba tabishyira. Yego. Umva inemuro. Kwakina na yeye. Yego. Aba Albert. Albert. Ni ivanza. Sivyo uri mu Kristo. Yego. Ufite itangaza makuru cha Kristo. Oya cha Kristo. Yego. Uri mu Kristo ari kwereka ikibazo. Wewe mureka murenge. Watanzi kaze. Eh. Ari gusamba na bashiraho. Eh, wewe watanzi kaze. Umuntu ikaze uzi ko afite amagambo yakiza abantu. None mukuzano ni ibintu bihora biherekana bitazigira birangira. Kandi Imana izatweza ngo igenda bahaye n'uburyo nabaye bwo kuriza ibihumbi by'abantu mwakoze iki. Tuzabura ibyo tuvuga ko tuzabura. 23 rero nifuza ko amatiku no kuraswa Satani yaduteye mu bakozi b'Imana twabijugunya tukataka iki gihugu cyacu. Nanjye nibyo nifuza. Tugafata abantu b'Imana bari kurimbuka kandi bakarimbuka batabuza amatwi yo kutwumva bwe tubabwira bitabakiza. Amavuta yanjye ni umugabo afite amavuta. Yego. Uziye ari kubwiriza afite n'akanwa gasize. Ubundi na nge narabwiye iyo suwa. Ubone narasinye ko. Urasa urimo urazamura acungura abane desho. Desho ari barafata abana. Uyu munsi rero do. Albert na Vital na Pastor Claude. Umva. Ngiye kubatuza n'ibinyamakuru byanyu. Inde abaki. Abajyana batuza. Watuza umushumba wa muturage. Watuza rugero ariko baraka ntuyatuza. Ariko baraka mu bizi. Albert yes. Yego. Baraka mu bizi. Yes. Ukoze mu mukozi w'Imana. Ntabwo ndi batuza umushumba wa ndereka. Kandi so. Wewe umushumba. Umushumba arumva. Yego. Baramuva ngo umva. Bibiliya ivuga ngo mucyahe muteshe. Yero nari ndimo ndacyaha kandi narateshe. Ariko ikibazo nawe warakaye pastor. Oya ntabwo narakaye. Ntabwo narakaye. Ni cyaje yo kubaza byago tukomeze. Hari ukuntu umuntu yivugira muri langage yiwe. Yego. Nanabibwira n'abadukurikirana rangaje hanyuma kuri Aline Gahongayire dukore conclusion. Yego, tubaze kugana na Aline Gahongayire, sibyo? Aratubwiye ati namaje testa Aline Gahongayire. Nisi yose abumva ikinyarwanda uhereye mu Rwanda bamaze kugufata nk'indaya bitewe n'ibyakuvuzweho. Abantu bose hano mu Rwanda social media bamaze kugufata nk'indaya kandi yego muri ugiye gushira kandi kandi biturutse ku bantu babitangaje biragaruka muri bya bindi byo guhanana nk'abakozi b'Imana, sibyo? Izisana no munota urabona icyasha Gahongayire asizwe n'abakozi b'Imana bagenzi be. No, kizongera kikamarwa namwe nk'abakozi b'Imana bagenzi be. Urabona urugo ruhari wowe rwiteze ko bizongera bikaba bityo. Urakoze cyane. Buri kintu cyose kigiye kubaho kibaho ku bw'impamvu. Kandi kikabaho habo ntabwo uvuze ariko ko yavuze kuri Fanny Gahongayire. Turabivuga abantu babyumvise. Urumva. Ibintu byose bibaho bibaho ku bw'impamvu. Babyumvise. Babyumvise rero papa. Ibintu byose bibaho ku bw'impamvu. Hari ibintu dukora tunezerewe kubw'amarangamutima tukabishyira atari ngombwa bikadukurura intambara n'uruvugo. Hari n'ibintu dukora twabipanze bitewe n'ibyo twiteze kumva cyangwa kureba. Sibyo ikintu yakoze niba ari ifoto rero wayisohoye niba arabayisohoye hagataho niba ari photoshop yes hagataho icyo kintu cyabaye urumva icyo kintu cyabaye cyakuruye ibibazo n'intambara urumva uyu munsi ushaka kwata ku mutima we bikaba byawukomeretsa ko niba mwakurikiranye n'imvugo ye mwumvishe ko na mutima we wajyanwe kure n'ibyabaye n'ibyavuzwe sibyo kubera ko umuntu ari umuntu ushobora kuvuga ikintu kikagukomeretsa kikakubabaza nanabigambire cyangwa nanabipanze navuga ngo yaba Aline yaba hari hakurya uvuga mwizina Fanny kwa nari mwibagiwe kwa Fanny sibyo umushumba Fanny na Pastor Gabi bose ushobora gukora ikintu kikakomeretsa amarangamutima y'umuntu akabagira inyifata itari nziza cyangwa kuvuga bitari byiza kuko ijambo yavuze batondagiriyeho bamwe buririyeho n'iryo undi yavuga ubona ko ari amarangamutima yakomeretse ko n'ibikora ko ari abana b'Imana cyangwa bakwisanga mu mbaraga no mu ntekenyeye icyo tugiye kuvugaho ni iki rero ibyavuzwe n'ibyabaye birageza izina rye kure
ariko birigeze ririho birigeze ririho umwanda n'icyasha ariko hamwe n'Imana n'urukundo rw'Imana n'iryo bavuze bitamuriho ibyo mu gitondo biraguruka Imana ikuraho umwanda nk'uwo ukaguruka ariko iyo uvuga ikintu kikuriho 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 ukiri mu gituyemo icyo kintu ntanu gihongera byanga byakundi giye kizana bya bintu ahabona none namubwira ngo ni yihangana komere mbwire nabandi na Fani na Nagabi wena nawe yararashwe ku ruhande rumwe navuga ibi bitari ngombwa cyangwa bivuga natari ngombwa nawe yararashwe mu ruhande rumwe ariko yavuze ngo wenda kandi wumvise kandi ibyo yavuze ahubwo ntubushaka kuryamira ukuri iyo mvuze ngo wenda iyo mvuze ngo wenda baninje mu ntege nke zo guhubuka no mu byo yakoze abize wabaye mu Gabi yararashwe Fani yararashwe barahubuka barahubuka ariko nuvuga oya oya ngiye kuvuga ngo umva harisha nenge kuvuga guhubuka bose kwa kigano kirashwe yakoze cyane iyo ngiye kuvuga guhubuka uramara mu rwanda cyagenze urumva Albert Albert iyo ngiye kuvuga guhubuka kandi mu rwanda yakoze ibintu yateguye icyo gihe mba mbangiye urumva koro icyo gihe mbangiye ubwo ngiye mvuga nk'umuntu nazi yabipanze uzi neza ko umuntu yanahubuka Nanoze ngo wenda rero mbangiye hagati ubwo ni muhura ko muri abanyamakuru mukorana ibiganiro muzamubaza wabikoze uhubutse wabikoze wabipanze niwe muzamenyera ukuri ariko nyuma mvuze n'umuntu udafite aho bagamije ntabwo twebwe twakira abasazi mpamya ko baba babipanze ntabwo twakira ko utari umusazi ariko agacikwa njyewe ndashaka gusoza nigenda mu magambo kuko ni ngombwa ni ngombwa ko nidusangira foto yari photoshop cyangwa ari byo gahongaye kuko agahongaye ni umuntu ashobora kuyishyira hanze hari ibyo agamije abantu ni iki yego abantu baravuga naho ya nabo ushobora kumenya abantu ngo ni iki icyo nayo ni ikigusha ubusizi ashobora kubisohora ari ibyo ari cyangurira ashobora kubisohora uriya ni umuhanzi uriya ni umuhanzi ubwo turebe kuko reka mbaze nagize ikibazo cyanjye kugira ngo usubize ikibazo utarumva nidusanga abafani nidusanga abafani yego nidusanga abafani n'umugabo we baravuze biriya bintu fani yabiteguriye yarabiteguriye nyine ibihangano bye bazasabe imbabazi fani n'abanyarwanda bazasabe gahongayire imbabazi n'abanyarwanda muri rusange cyangwa bizarekera umushumba akaba ari pastor telefone yanjye yari kuyishakisha akampamagara nkamuha umwanya nanjye nkamwubaha nk'umushumba nkumva impuguro agiye kumpa nkamuhereza ukuri kuri mu mutima wanjye yego ntabwo yari kunyandagaza nibwira niba ari umushumba nanjye nkaba umwana njye murushije ukuri kuko agenda umwana we ni umushumba we yanyandagaje yego icyo kintu wacyumvise yego bivuze iki rero ntabwo Fani yari kuvuga ngo aratwite ni indaya ni ibiki kandi ataramuteye iyo nda rero Fani aha navuga ngo mushumba pasiteri ntabwo wakoze ibyiza ndaje urabikomeje nagiye kuko Albert wibuka ko ino nkuru TV10 yarayanditse yego ndetse inandika ko ihamya ko agahiri ari negangari atwite n'amagambo yanditse kuri sitati yiwe yari kubwira abantu ngo bamufashe gushima Imana bari kuvuga ngo bari kwitegura ari kwitegura kubyara kuko TV10 yanditse kuri kubyara kuri wagize ngo iyo kubyiza ariko kubyara ntabwo birafana uburenganzira yari mu burenganzira so rero wenda nk'umushumba yego ari uburyo cyari kumuganiriza ariko kuvuga ngo aratwite nanone kubimurenganyiriza ko hari ibitangazamakuru bizwi none se gahongayire nk'urugero hari ikintu ishize kubanutse hanze sibyo gahongayire ni umuntu usengera hanze mu bihugu by'uburayi mu biki byose ni umuntu ufite famiye ziba hanze nyinshi zinakomeye yewe aramutse yarasezeranye afite umugabo hanze n'urugero twe tutabizi kuko twese na fana arongorwa akarongorwa na Gabi ntabwo tubizi twabonye Fani tubona Gabi nk'ubugiye namaranye igihe kirekire na Gabi ntazi umugore wa Gabi uwo ari we menye Fani mu minsi yashize urabyumva neza ni urugero aramutse yifitiye umugabo we ni urugero akaba yamwise indaya ataza aho yakoreye ubwo bukwe yego ni ikibazo cyangwa ni ikibazo si ikibazo ni ikibazo vita vita kabiri aramutse ni ikibazo aramutse yavuze ngo aratwite yamwise indaya akaba adafite iyo nda atarasamye ari bya bindi bavuga ngo abantu mu bandi
yaba yakoshe James inda atari ndaye yakoshe nubwo yaba ari ndaye ubu nubwo yaba ndaye titire ya Fane ukumva nage mwemera kujya nge nkanje titire ya Fane na Gabi nage bafite titire bemerera kujya hariya nanye ngita kwiyandagaza sawa urakoze cyane nge bashora yakosheje nge ndimonda genda ndimonda barendera nagi kabiri karame Gabi yakire Mutesi yubaha amavuta aramwemera Gabi nawe icyo navuga yakoze amakosa yo kwita umuntu ikigoryi kandi imbere y'intamaze yaramwemeje karamo kosa pe yaramwamamaje imbere y'intama akavuga ko ari umukozi w'Imana isumba byose ibyo twabyemeje niba yaragiye wabakarya kanwa akanasenga isengesho ryo guhesha umugisha we kuki bivuzanga nugira inama fana ibyo uko yari kubigenda reka ngo nimero aho babivuga niho basubirije ukubwiye ubusa umusubiza ubundi ukubwiye ibyiza umusubiza ibyiza rero mu byiza bavuze nange bashubiza ibyiza yo murakoze yego sawa akira mikoro zawe icaraga ni yicara pastor ya ivamo ikiganiro mwambiye ko umuriro warangiye kugeza mu kiganiro